Hari umusore umwe yigeze kujya kwereka mukuru we umugeni aramujyana amugejeje kwa mukuru we aravuga ati rero ngo fiance wanje nagize ngo dutegure umushinga w'ubukwe muzaze gufata irembo mwaramubonye kugira ngo nimumwemera ni wabo nawe tuzajayo ndamukweretse mukuru we aramubwira ngo none se petit frère ndabyemera waje kunyereka fiance wawe ndi mukuru wawe koko none wamweretse imana abaramore byatariko nawe ati imana sinakwirirwa muyereka ati muyeretse kamwanga atakonde imana yiro bantu zanapfa kumuyereka ati murebe weho dusubireho naho imana uyihorere abantu banze guhitirwamo ni imana abantu banze kuyoboza imana inzira nyamara ni gutu ya mushinga business imana uyishyira mu kanwa ukabuta yibwira ngo mana business ngiye gukora niki ni gutu uvuga ngo urayikunda ukabujya gushaka utabwiye imana ati mana ndayizirijo gozwa shobora kumuyereka ikagira gute mukuru we aramubwira ngo none se umuyeretse imana ikamwanga mutarajyamana no kuba mwabana kandi yaramwanze amahigwe urumva yawe arayahe ayawe na urumva arayahe ariko umuyereka mbere mutarakodesha amatente n'amamodoka ari no kuyireka mukayitoroka mukamanuka na hepfo ikibuka mwabanye amahirwe urumva arayahe amahirwe nayahe nuko muyereka jyari ikamwanga hakiri ukamenya uko uragira gute ariko usanga byinshi giye hari ibintu byaziru ugasanga niba umuhungu n'umukobwa bakundana bageze mu gihe cya fiancée n'ibiki babashaka kwitwara nk'abo hanze kandi atari ko byakagomba ugasanga umuhungu wabwiye umukobwa ati sheria ati ngaho makabizo kandi uri umukristo ibyo bintu ntibyemewe ntabwo wemewe gutinyuka mu kanwa kawe ngo uhingutse ijambo nk'iryo ngiryo kuko nturageze igihe cyo kubyemererwa niba unamusuye mu rugo ntabwo wemerewe kugenda wenyine kuko hari ibishuko byinshi ntabwo bikwiriye niyo mpamvu aba kera iyo bajyaga gusura abantu yagendaga yitwaje umugenzi yitwaje mugenzi ahubwo gihe hari ibanga numva mfite namenera umuntu wese w'urubyiruko nkurikiye w'umukristo mu rukundo rwe yifuza kubaka urugo hari umumama umwe yigeze kwigisha aranshimisha arambwira ati jyewe nakunze umusore w'ibogari mwiza ati ndamukunda kugeza aho numva amaraso ahagaze ngira igihe cyo gusenga mbaza imana ati mbaza imana atari ko ati uriya muntu ubundi nkunze ku buryo amaraso yahagaze ku buryo numva ibintu byose bihagaze ijuru mwebwe muri mumubona ngo umuhanuzi utarazi icyifuzo afite utarazi icyo yasengeye ngo ahita amushikuza ngo amuha mesaje ngo aho kugira ngo imwange mwarabanye ya mwange hakirikare kakubwira defoze kavuga iti uyu mwigana mureke nzamuhuza n'uwo bameze kimwe nawe ndagushakira uwundi ayo niyo mahirwe yawe naho kuvuga ngo ntawapfa kumuyereka mukuru we arabimubwira umusore aranga yari yamaze ku urushinge rwageze kuru ari kugendera mu muvuduko mwinshi aramubwira ngo reka ngo gumana ibyo ngo imana sinamuyereka kandi n'ubundi kutamuyereka n'ubundi yari iri kugira gute n'ubundi yari iri kumureba birangira babanye kandi barabanye ariko ibi bintu bivamo inkurikizi bivamo imivumo nibyo bisenya ingo z'iki gihe iyo umaze guca ku ruhande rw'itegeko ry'imana ukiha kwiyobora kandi uri umukristo ugasa n'abisi bigira ingaruka cyane no kubana no ku muryango hashize amezi 8 bataramara umwaka baratandukana badivorusa n'umukameramana ataraza na sede y'ubukwe niyihe mpamvu mu rusengero abantu bagaragaza ubunebwe bwo ku rwego rwo hejuru
haguruka duhimbaze ima oya dahimbaza nica azanye zene nicaye muhimana icyubahiro haleluya bati wateye nyinshi zadushiranye mukomere imana amashyi akajya guhura amashyi twe dushoje kandi wamusanga mu isoko ugasanga afite ububyutse karibu kiriya karibu karibu nakatuye ntugure nyira nakabyara boza bimaranye imisi wowe ugira ububyutse ari kuri mu isoko kucya kazi kawe ukazindukira amateno ukaza kuyasoza cyangwa wayatangira ntugire ute uyasoze uruhusa mwarunyima mutaruma icyangombwa nuko nzagira nte nzagenda ikizaba zanwa umuti ntaho ziranye n'uwiteka kuko ibyabo mu mvugo y'ikigihe wabiciye iki ari n'umudamu hitubwira umugabo we niba ari abaririmbye akavuga ati sheri igumire hano wirire ati reka dore bigiye gushya abanzu rye umwe use nuruka ngo ntugera muri korari use kubasobanura yuko hari umushyitsi urukunda abantu bakunze umurimo w'Imana ntabwo cyane cyane mu ishyaka ishyaka ryagiye rigabanuka mu bantu ku buryo ubona ishyaka ryaracitse rwose ikijyanye n'amasaha byo abantu baramasa ntabwo ashaka kuyubahiriza naho we ufite ibintu utamenye ubwoko bwabyo bita kuzira igihe ugize ute kagendera igihe batesha agaciro ibyo nkora n'imyaka ndimo n'uburenganzira ibitakureba aha agasigara avuga ati se ko badabaze gukererwa he 35 shanta ako ga special ntikarashya wo ni umukozi wo mu rugo kandi amaze gukererwa he minota ingahe karame mabuja bati harabura indi 30 oya nta kibazo turabwira ko ari umwana warurwaye gira vuba agahita avuga ati n'utaririmba uyu munsi yazaririmba n'ubutaha indirimbo ntizigira gute nizishira ahubwo mpitira mako kabubu oya ndambara kabazi beri bazimo bo kwambara ubusaba barapfuye ubwo iteraniro rigeza gute ryatangiye ibaze barayizanya ati no ku cyumweru nari nagize nte nayambaye mabuja reka tuzane iyo umuhondo oya umugore warunaka agize ate arayifite ubwo barimo barakirana mu rusengero kandi yari yarabwiye Imana ati ningira amahirwe ukankiza uyu musonga w'ubupfubyi ukankiza karande z'iwacu zo kudacaka ugashinzira ukangirira neza ukamahungu nakobwa nzagukorera ku manywa naryara uwite niba ugira ngo ndakubeshye ibeshye ubikora urebe mu byago umunana abakiriso bahura nabyo mu isi kikiza ku mwanya wa kabiri n'ibyitwa ibyago biterwa no gukorera Imana nabi murarangaye mba mbibabwiye babyita ibyaha ndenga mipaka unyihorera Imana imwihore ndenga biravuze ngo iyo watewe n'ibi byatewe no gukorera Imana nabi ntabwo bagatoze kuri ibyo bikurikirana n'uwo washatse n'uwo wabyaye n'ubwo yajya kwiga muri Amerika ahita kubitana n'ikintu Yesu akiza abantu bakijijwe neza muri bitanu kitwa umuvumo iyo ufite umubyeyi wahamagariwe n'Imana kuyikorera yarangiza akitwara nabi n'umwana bimwomaho n'umugabo wawe aracuruza agacururiza ubusa Imana iraza igakubitamo umuyaga kugira ngo imirengo ya giti mujishe girete ishire Yes, ndagusuhuje wowe ukurikiye Abaragwa Family TV. Wowe wahisemo kudukurikira, Imana iguha umugisha. Aho uherereye hose, Imana iguhaza umugisha n'amahoro. Kuri mikoro muravugana na Sindi Kubwabo Jean Claude. Imbere ya kamera dufite abatumirwa bacu. Ubushize batuganirije neza cyane. Twagiranye ikiganiro cyiza. Ikiganiro cyabo naragikurikiranye cyane. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko zitandukanye inshuti muvandimwe udukurikiye nagira ngo nkurarikire kudacikwa n'iki kiganiro kuko ubushize aba batumirwa batuganirije neza cyane uyu munsi rero niko twifuje kugira ngo twongere guhura badufashe turusheho kugenda twungurana byinshi mu by'uru rugendo rujya mu ijuru
tumenye ukuri kw'ijambo ry'Imana Imana yacu idufashe. Reka rero twakira abatumirwa bacu bari imbere yacu. Turabasuhuje abatumirwa bacu. Yesu ashimwe. Mumeze neza? Reka rero tubahereza umwanya kugira ngo mwibwire abadukurikiye tubone gukomeza mu kiganiro cyacu. Karibu. Urakoze. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amazina nitwa Nikuze Beatrice. Kenshi bakunda kuyita Betty. Imana ibahe umugisha murakoze cyane. Imana iguhe umugisha, turakwakiriye. Haleluya, haleluya. Amen. Amahoro y'Imana nabane namwe. Namwe ndabasuhuje abakurikiye Baraka Family TV. Amazina yanjye nitwa Marie Rose Haguma Amahoro. Nanjye nishimiye kubana namwe, ntekereza ko tumaze kumenyana. Yesu aguhe umugisha, turakwakiriye mubyeyi. Shalom, shalom, shalom. Yego, yego. Amazina yanjye ni Nyiramatama Solange. Nishimiye kuba ndi hano muri iki kiganiro. Urakoze kuba mwadutumye. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Reka duhebe tumwanya kugira ngo adufashe. Uyu munsi mwaduteguriye iki mu byo tugiye kuganira? Murakoze, Imana ibahe umugisha. Uyu munsi rero tuje kuganira ku nsanganyamatsiko igira ngo imyitwarire y'umukristo mu rukundo rwo gukunda Imana, urukundo umuntu akunda umurimo w'Imana, by'umwihariko no kurebera hamwe urukundo hagati mu rubyiruko rwacu rwa Kristo. Reka rero twakire Haguma Amahoro Marie Rose adufashe, adutangirire ikiganiro cyacu, atangirire ku kintu yumva nawe yasangiza abantu badukurikiye. Ndabinginze ntihagire umuntu ucikanwa n'iki kiganiro, kuko nzi ko harimo ibintu byiza cyane. Ro karibu. Murakoze. Yesu naguhe umugisha. Reka mbere y'uko dutangira twiragize Imana kugira ngo ize idushyigikire, ibane natwe muri iki kiganiro. Uwiteka Mana yacu, aya masaha turagushimiye kubwo kurinda kwawe gukomeye. Wabanye natwe uyu munsi, watwemereye kongera kugaruka kuri kamera z'Abaragwa Family TV. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turakwinginze rero, turagutumiye kugira ngo uzubane natwe. Ibyo tuvuga ni ibyawe, ni ibijyanye no kwamamaza ubwami bwawe. Twebwe ntaba ari twebwe, ahubwo wowe izina ryawe rishyirwe hejuru. Utwemerere uyu mwanya tube ibikoresho byawe ugiye kunyuzamo ibyawe, kugira ngo ubwire ubwoko bwawe, ubwoko bwawe bwunguke kandi natwe twunguke. Urakoze, bana natwe, kandi ukomeze kutugirira neza. Byose tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu Umucunguzi. Amen. Haleluya. Amen. Dushimye Imana rero nkuko Beatrice yabivuze. Beatrice arakoze, Imana ni muhe umugisha. Tuje kuganira, ntekereza ko duherukana ubushize turimo tuganira ku myitwarire y'umukristo, cyane cyane ibijyanye n'imyambarire n'uburyo yakwitwara ku bijyanye no gukorera Imana. Wena niba utararebye wasubira inyuma ukareba ikiganiro cyabanje twari twagitambukije, tuvuga ko umukristo agomba kwambara akikwiza ku bijyanye n'imyitwarire mu gukora umurimo w'Imana, akawukora yejejwe atunganye, kugira ngo igitambo cye kibe igitambo kizima cyera kandi gishimwa n'Imana. Ibyo twarabivuze, twavuzemo ibintu byinshi byinshi cyane bitandukanye ngira ngo murabyibuka. Rero uza wasubira inyuma ukabanza ukacyumva, niba utaracyumvise n'iki ngicyo tugiye gukomereza. Nk'uko Beta bivuze, tugiye kuvuga ku bijyanye n'urukundo, nge n'urukundo abantu bakunze Imana. Byakubera byiza kureba iki kiganiro warakurikiranye n'icyabanje. Ubaye utarakirebye wasubira inyuma gato ukakireba. Ikiganiro twatanze tuganira ku bijyanye n'imyitwarire y'umukristo, ku bijyanye n'imyambarire uko yakwambara, n'ibijyanye n'uburyo bwo gukorera Imana, kuko twagiye tubona yuko hari abakristo benshi bitwa bambara uko biboneye, bakambara nk'abantu batari abakozi b'Imana, kandi umukristo afite ukuntu aba agomba kugaragara ku buryo ahanyuze hose bavuga ati uyu ni umukristo. Abantu nibabe bakwitiranye, niba waremeye kuba umukristo, ambara gutya, ambara wikwize ku buryo utanga urugero mu myambarire. Ngira ngo n'ibijyanye no gukorera Imana nabyo twabivuze yuko umuntu kugira ngo
agatanga igitambo kizima gishimwa n'Imana agomba kuba yejejwe akiranuka no mugiye yaba yaguye mu cyaha runaka akamenya guca bugufa gasaba Imana babaze kugira ngo igitambo cye Imani cyakire. Murakoze n'ubundi rero turakomeje twabwiye yuko tuzajya duhora tuza tukaganira intego yacu no kugira ngo ubugingo bwacu buhembuke. Kuko ubona yuko impamvu muri iyi minsi ya none hari n'ukuntu umuntu akizwa beti yamara gukizwa akagiha agafata icyemezo yumvise ijambo ry'Imana arakijijwe ariko yabuze umuntu umurera yabuze umuntu umubwira ati se kukijijwe imyitwarire ni iyihe ya Gikristo ahubwo nge mbona ko abantu benshi basa nk'abari mu rujijo dukwiye gukura abantu mu rujijo tukabakura mu runga bangabo ese umuntu wa wahindutse akaba umukristo akwiye kwitwara ate okay nibyo ngibyo nyine tuzajya tugenda tugana ari nayo mpamvu twanababwiye ntabwo twabivuga ngo tubirangize twabahaye rwose karibu kugira ngo nawe ufite icyo wavugaho ufite igitekerezo wavuga ati mwavuga kuri ibi cyangwa se hari ibyo ushima wumva wavuga ati ibingibi ndabishimye yewe niyo haba harimo nibyo ugaya unenga wavuga ati ibingibi ndumva mwabikosora gutya na gutya rwose ni karibu mujye mu ncamake abantu bafite ibyo bagaya tubahaye ikaze kugira ngo tugire ibyo dukosora kandi noneho nabantu babishima ukagira igitekerezo kivuga ati wenda muzaganire kuri iki nabyo ni byiza ukabyandika muri comment cyangwa se ugaca inbox biroroshye cyane kugira ngo turusheho gufashanya dukura abantu mu rujijo twunganira ne twubaka umurimo w'Imana cyane ko nsigaye mbona muri iyi minsi abantu benshi hatakibaho ibintu bijyanye n'impuguro amahugurwa y'ibyiciro urubyiruko ababyeyi abubatsi ngo ni byiza rero kugira ngo tuganire kandi umuntu wese yisange tumuhaye ikaze mu kiganiro cyacu Yesu abaho umugisha. Yego. Murakoze cyane. Murabizi ko nkuko bisanzwe iyo tugiye kuganira twifashisha ijambo ry'Imana. Uyu munsi twagiye kuvuga ese urukundo abantu bakunza Imana bimeze ese urukundo Bibiliya yo iruvuga hiki? Abakristo Bibiliya ibivuga heki noneho tunarebe se muri iyi minsi ya noneho ubona bimeze gute Beti na dufashe adusomere mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto ibice ni 13 uhere ku murongo wa mbere ugeze ku wa 7 twumve icyo birivuga ku rukundo noneho ubundi tuganire kare urukundo ruhebuje byose kubingenza nubwo navuga indimi z'abantu nisaba marayika ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga kandi nubwo na nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo kandi nubwo na karibu urukundo ruhebuje byose kubingenze nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene ndetse nkitanga ubwanjye ngo mwikwe ariko singira urukundo ntacyo byamarira urukundo rurihangana rukagira neza urukundo ntirugira ishyari urukundo ntirwirarira ntirwihimbaza ntirukora ibiteye isoni ntirushaka ibyarwo ntiruhutiraho ntirutekereza ikibi ku bantu rwishimira ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi ahubwo rwishimira ukuri rubabarira byose rwizera byose rwiringira byose rwihanganira byose nakira ijambo ry'Imana dushimiye Imana betarakoze Imana imuha umugisha kubwira ijambo ry'Imana adusome uyu ni Paulo yandikira Abakorinto agiye kubabwira ababwira ibiranga urukundo kuko yabonaga nawe buri muri kiri agiye ibintu by'urukundo yabonaga bimeze nk'urujera avuga ati reka mbakure murunga bangabo mbabwire ngo urukundo
urukundo ni iki ariko we yaravuze ngo urukundo ruhebuje byose bivuze ngo urukundo ndirwo rufite agaciro hejuru y'ibintu byose kuko yaravuze ngo naho navuga indimi nkiza bamarayika nafite urukundo nta kintu byaba bimaze ngo hari naho yavuze hatangaje ngo naho nakwitanga ngo ntwikwe ariko nta rukundo ufite ngo nta kintu byaba bimaze ukibaza ni gute umuntu ashobirasha ko umuntu yakwitanga ngatwikwe nta rukundo afite aho narasomye naho birantangaza ngo naho natanga ibyanyu kugira ngo mfashe abakene nta rukundo ufite nta kintu byaba bimaze bivuga ngo hari umuntu ushobora gutanga ubutunzi bwe kugira ngo afashe abakene mu byukuri intego afite atari urukundo akunza abo bantu cyangwa se akunza Imana ahubwo akabikora kugira ngo yihimbaze kandi urukundo ngo ntirwihimbaze akavuga ati nintanga imifuka wenda y'umuceri amavuta akawunga abakene nkabagaburira nzamenyekana bavuge bati mama mahoro rwose yita ku bakene kandi mujye muzirikana rya jambo ry'Imana rivuga ngo nujya gutanga ukoresheje akaboko k'iburyo akibu musoni kakabimenye ariko usanga kubera ko dushaka kugira ngo tugaragaze ibyo twakoze nta rukundo rubari ruburya rubarurimo burabo ngo urukundo ntirwihimbaza hari ubikora kugira ngo agaragare kugira ngo bigaragare nyine abantu bavuga ati uyu muntu rwose arakomeye none kuri abavuga ngo naho nakwitanga ngo ntwikwe usko umuntu ashaka gufata icyemezo akavuga ati ni bantwike amateka yanjye bazasigare bayavuga nta rukundo rurimo cyangwa se umuryango wanjye uzamenyekane ibyo nabyo urumva ni ikibazo gikomeye nta rukundo rurimo ariko urukundo nyakuri iyasomye soma ku murongo wa kane gatoya ku murongo wa kane aho atangira gato umva icyo bavuga icyo Paulo yabivuzeho urukundo rurihangana ukagira neza uhagarariya unushaka reka duhagarariye iyo bavuze ngo urukundo rurihangana njyewe nukuri suko bishye buriya akenshi ibintu tuganira tuvuga n'ibintu nawe wabanje gusoma njyewe maze gusoma ku rukundo umunsi nafashe igihe cyo kurusoma narihanye mbwira Imana ni rwose pe nubwo ndi umugenzi ujya mu ijuru ariko ndabona nta rukundo afite baravuga ngo urukundo rwihanganira byose tuba dusoma ijambo ry'Imana kugira ngo rituyobore ridutsinde ibyo ubona bidatunganye bitameze neza ubitunganye niba ijambo ry'Imana rivuga ngo urukundo rwihanganira byose kuko byose urabyihanganira uziko umukozi yagukorera akagukorera amakosa n'urugero ariko yamena teremusi ukavuga ati ntabwo ibyo nabyihanganye dore nihanganiye byose ariko iyi teremusi byanze bikunze uzayishyura none se ubwo urihanga oya ahubwo arije avuga ati urayishyura cyangwa se nzayakata ku kwezi hari no kubwira kugomba guhita utaha cyane none se ubwo urukundo rarufite kandi uwo mukristo kandi buriya wishyize mu kimbo cye hari n'igihe nuko wenda ariwe iguye hakayimena hari gihe ariwe wari kuyimena nawe wavuga uti ari njye uyimenye nakwiyirukana mu rugo erega hano ushobora no kwipima nawe ubwo ukarushaho kuvuga ati ariko ubundi ko ku urukundo ndarugira niba ruhebuje ibintu byose ndi umukristo kandi umukristo agomba kugira urukundo ubundi ijambo ry'Imana iravuga ngo Imana iravuga ngo njyewe nkunda abagize gute abankunda kandi abashaka umwete bose bazambona niba ukunda Imana rero ufite uvuga ko ufite urukundo izi kondisiyo zose zirimo aha Bibiliya ivuga ugomba kuzirebaho ukareba niba udahutiraho ukareba niba wihangana ukareba niba utihimbaza ibyo byose ukabiri ukareba niba utirari hanyuma hari ikindi kintu kuvuga ngo urukundo ntago rugira ishyari birababaje muri iyi minsi yano uzi kubana n'umuntu muri korari muririmbana watera imbere wagura imodoka agahita agira ishyari bikamubabaza ko waguze imodoka kandi wakagombye kuba wishimira yuko umuntu muririmba yagize imodoka avuga ati wenda nishingiza n'umukobwa cyangwa agira gutashobora kuzantaba ukishimira ko ari mugenzi we wagize iterambere ariko ikibabaje ahubwo iyo umuntu arimo atera imbere ari mu bantu abantu batangira kumuhekenyera amenyo ugasanga umuntu we ngo ahanga uko yubatse imungu uko yubatse ibipangu se ngo hariya sinahakomanga ngo ubwo ngo nabonye mwarubatse ibipangu ngo ntabwo nzongera kugera iwanyu ngo mbona kuzi iwanyu ngo bisaba gusona ngo bisaba imbaraga nyinshi ugasanga rero harimo akantu k'ishyari ariko niba ufite urukundo ntugomba kugira ishyari urukundo kandi ikindi nanone ngo ntabwo rujya rwishimira ikibi ku bandi birababaje bene dabiteye ubwoba uzi yuko muri iyi minsi ujya kumva ukumva niba n'umuntu ari mwene somo banamukorana umurimo w'Imana akagira ibyago tuvuge twere kuvuga yuko n'ibyago byo mu buzima busanzwe akikagira ariko ni n'ibyago guterwa na Satani ukaba wagwa mu cyaha runaka none nk'abantu kugira ngo umuntu abe yarira ahubwo akavuga taba
nari narabibabye tubune nababwiye kuri ya nta etere buri nta nimikirizwe ye uri ya nta misa azamara ubundi gye nari naramuhaye ukwezi cyangwa se namuhaye meze ura nta hana azagera ariko mu byukuri ntago bikwiriye nyine ntutekereza ko ari mwene songo byiburu uvuga iti mbonye data mbonye mama mbonye inshuti yanjye yambaye ubusa nakakwiye kureba ikurumba igenza nkaterera hakenda nka hamuhisha nta rukundo ruba ruri ngamwegere amubwiye ati mwene data cyangwa sana musengere basi dufite ikibazo gikomeye kuko abantu muri iyi minsi ya none iyo abonye hari umuntu nyine utitwaye neza uko bikwiri niba ushaka kwerekana urukundo ukunze imana kuko mu byukuri kuko nako gatopike nashatse ko tuvugaho niba ukunze imana mu byukuri kandi bavuga yuko urukundo rutishimira ikibi kibaye ku bandi niba hari uwadutsweho n'ingeso itari nziza ntiyitware neza icyo ugomba gukora niki niba ari umuntu ushobora guhugura ukaba wamubwira uti mwene data bimeze gutya na gutya mwegera umuhuguri niba ari umuntu ubona utatinyuka kujya guhugura ntago bivuga ngo ugiye kujya ku karabano w'ibuga ngo namubonye agira gutya ngo namubonye ubundi imana ibiri gupfusha nkaho wayifashije uwo mubabaro ahubwo wowe ukagerageza guseka ukishe imana irapfusha umuntu wayo ni umukozi wayo yakoraga umurimo wayo neza none arimaragwa arimarakora ibya nkaho wapfukamye ngo umusabire imbaraga umusengere wowe uri kuvuga ati nari narabifuze ahubwo urimo uranamwambikuza ibyo bintu se mwumva bikwiye nimwo ariko Rosa uyu munsi hari ikintu numva nifuza ko mwamfasha mfite icyo nshaka kubaza uvuze kuri icyo kintu ndacyumva cyo yitwa kwambikana ubusa yego ukavuga uti niba utashoboye kugera ku muntu ariko nanone ntabwo igisubiza ari kumwambika ubusa mwebwe mubivugaho iki kuri aba bahanuzi bajya kuri social media ukabona arimo arahanurira nk'umushumba arimo arara arimo arahanurira umushumba arimo aravuga nabi amagambo y'ukoso ni biri habintu si ukwambika ubusa itorero ry'Imana ikintu umuntu aba akwiriye gukora ubundi ni kimwe niba uwo muntu umutinya nyine kuko kenshi baritwaza ngo naramutinya ese ntiwamwoherereza audio zo yakwanga kuzumva oya niba utanazimwohereje ese ntiwapfukama ugasenga ukamusengera ugasengera umurimo w'Imana ibintu byananiranye kabishyira mu murongo ni ngombwa kugenda ukabwira isi yose ushobora no kubwira n'undi muntu ubona wenda begerana oya ariko ushobora no kugira icyo ntekereza nicyo mbajije Rosa ngo nawe adufashe hari ikintu nibaza Bibiliya itwereka ko Samuel ngo yigeze kubabazwa n'ibyo Abisiraheli bakoze ngo bamubwiye ngo turashaka kwishakira undi mwami ngo noneho Samuel icyo yakoze yagiye gusenga ngo yinginga Uwiteka ababaye afite agahinda kenshi mu mutima ngo Imana navuga ngo Samuel humura komera Imana ihita ibwira Samuel ngo ntabwo ari wowe banze ahubwo nanjye banyanze wigira agahinda rero n'umubabaro ngo kugeza ubwo Samuel yakomezaga kuririra umurimo w'Imana ngo Imana bari ubwo nyirumurimo ubwayo ngo Imana nyirumurimo ibari ibwira Samuel ngo ese ubwo uzageza he gukomeza kuririra Sauli Imana idufashe cyane Rosa wowe ubyumva ute kuri iki kintu nyine ubona umuntu aragiye kuri izi mbuga nkoranyambaga ngo mushumba ngo ibi nibi Imana ntiyamushyizeho ibintu nk'ibyo byose byatuma abakristo barushaho kugira urukundo se ni urukundo turi kuganira ku kintu cyitwa urukundo rukwiriye rw'abakristo abana b'Imana abantu bajya mu ijuru urukundo turebye tubona dukuye mu rugero rw'ijambo ry'Imana habaye ikibazo nk'icyo nubwo umushumba yaba wenda hari ikosa cyangwa se ibintu nk'ibyo nyine biriya bintu wowe urabyemera urabikunda murambwira nk'abakozi b'Imana mubibona gute mubifata gute umva Claude wikwirirwa uvunika iyo urebye biriya bintu usanga nta rukundo rurimo nta rukundo rurimo umuntu ubu wafata umuntu ukunda ugafata kamera ukajya kumusebya nibyo wabuvuga byaba ari ukuri
biranashoboka yuko Imana ishobora kuguha amakuru rwose asesuye ku muntu runaka, ikaba yaguhishurika kwereka ikakwereka icyaha cy'umuntu, ikakwereka imyitwarire. Wenda koko ntitubihinyuye, wenda ni message. Ntiyuye yuko Imana itabikwereka. Ahubwo ni ubwo buryo yagakwiye gutambuka. Uburyo bwo gutambutsa ubwo butumwa. Ese ubwo niba umuntu atinyuka kubaha kumushumba, agatinyuka kubaha umuha kubaha umukuru w'igihugu, akubaha umuyobozi runaka, mu by'ukuri imbere y'imbaga y'abantu agatinyuka. Ni ubukristo. Biriya bintu ntabwo ari ibintu bizima. Nta rukundo ruba rurimo, haba harimo ubugembona, haba harimo kwirarira n'ubwibone no kwishyira hejuru no kwihimba. Ari nk'ikindi kintu uwo muntu ashaka. Babikubwiye rwose, icyo cyose sinshaka guhakana ngo ngimpa. Ubwo rero nakita nko gucuruza impano noneho. Kuko ubikoresheje mu gihe kitari icyabyo. Urifuza kuba umustari. Abantu bazanyemera bamenye ko Imana yankoresheje ibintu runaka. Bajye banshaka. Ariko haba harimo no kubura. Banshake mbahe message. Haba harimo no kubura ubwenge. None se ubwo haba harimo indamu nabyumvise gushaka indamu. Ubutumwa ni ubwa nyirabo. Ako se ntaraguca mu ijambo. Ubundi uwo muntu w'umuhanuzi we ugiye akavuga umushumba. Umushumba we. Akaba n'umushumba w'abandi w'intama nyinshi ashumbye. Waba ari umushumba hakaboneka umuhanuzi umukora nk'ibyo. Singira ngo hari igihe no kuba yarwana cyangwa akamuhiga. Uzi yuko buriya Imana ishobora no kurakara. Mumbwire iki kintu rwose tukivuge kuko urukundo rw'abakristo. Niyo umuntu yaba ari umunyamafuti tugende ku ijambo ry'Imana. Urukundo umukristo akunze Imana agakunda n'umurimo w'Imana. Reka nguhuruge, ushobora kwitwara gutyo ukavuga ngo Imana yabikwereza cyangwa ibyo uvuga uwo muntu ni ukuri koko, ariko wabigendamo nabi Imana ikazabigura kuko utunze urutoki umuntu yimikishije amavuta. None se ntiwibuka hariya uwitwa Miriam na Aroni base ku muntu bita Mose ngo yashatse umugore w'umwetiyopiya akazi w'umunyamahanga. Ariko se n'ibyari byo koko? Urumva nubwo ibyo bavugaga byajya, ariko ntabwo bari bemerewe gutunga urutoki Mose ngo bamunegure. Buriya nta nubwo byemewe kunegura umuntu w'Imana. Umuntu Imana yimikishije amavuta buriya yifite uko yivuganira n'abami, ifite uko yivuganira n'abayobozi ndetse n'abantu yashyize mu myanya runaka. Ahubwo nkawe wowe ugomba iki kwitwara? Uritwara gute kugira ngo ugaragaze urukundo kunze Imana? Niba ubona hari ibintu bitagenda haba mu itorero ryawe, haba ku bayobozi bawe, ikintu usabwa ni iki? Ni ugupfukama ugasenga ukabwira Imana ati ndabona ibi bintu, ibi nibi bitagenda neza. Kuko urabye ko Miriam na Aroni bihaye ibyo kunegura Mose barangije barabemba. Urumva bahinduka bahinduka bahita barwara ibibembe kubera iki? Ako kantu gusa kuba baneguye Mose gusa ari umuntu w'Imana. Gusa rega n'umwuka w'Imana Imana iduha si uw'umuvurungano. Ntekereza ko umwuka Imana iduha ntabwo ari umwuka wo kuvuga icyo ubonye cyose ngo kivugiraho. Umwuka w'Imana agira gahunda. Harya ni Nowa wanyweye agasinda hakaza umwana umwe akabona yambaye ubusa akazajya guhuruza abandi ngo nimuze murebe, undi akagenda uwo yaravumwe areba inyuma wagiye agira gutya afata agenda areba inyuma amutera umwenda azana akenda aratwikira. Ariko se niba utinyuka kubaho kumushumba wawe mu by'ukuri, erega nawe ni umuntu mwiza. Ahubwo ngo uwo muntu wagiye guhururiza umubyeyi Nowa yaramuvumye. Yaramuvumye jisto ngo kandi umuvumo waramufashe. Reka tuvuye no kuri ibyo, hari n'ikindi kintu umuntu abona ubundi. Iyo umuntu afite urukundo, umuntu ufitiye urukundo aho biva bikagera, niba ugeze hano bari kumuvuga nabi wowe uritambika ukamuvuga neza, kandi nibyo bari kuvuga nayo makosa ubudayazi. Siri tuwenda tuvuge nko ku badamu n'abagabo, umutware wawe niyo yagufata nabi wafata mikoro ati muzane mikoro ngengeho musebye. Niyo uhageze ugasanga avuga ati umugabo w'uriya mugore yitwara nabi. Beti unyibukije umuntu umwe w'umudamu ariko nabona gata atari imico yari ikwiriye. Yajyaga avuga ngo umugabo wanjye arya ubugari ngo ibiro bibiri, ngo ubundi yavuye ngo mu kazi ngo arya ibiryo ku buryo wumva biguteye ubwoba, ngo ashobora gufata ibiro bibiri ngo gende ijyaho akantu gato ngo ariko buhita bushira ntihasigare. Ubwo rero ngo hateguwe kuba hari n'abana baza kwiyongeraho,
ubwo mugushobora gukora bitatu cyangwa bibiri n'inusu bitwaye kise niba ziguha niba bihaha erega niba ari ibyo biro bibiri bishake nyine niba bihari biteke arye none se narya ntahage ngo abone uko akora niwo muti nikora narimvuze ko urukundo ntago rwishimira ikibi kubandi rugira neza rurihangana ubwo umva umuntu nubwo bababanye nta rukundo abamufitiye nawe ni muri iyo sansiro y'ibyo byose twavuga ariko ngira ngo ishobora kuba ari nko kuba atajijutse atabenda atari urwango kuko uyu munsi cyatuzanye no kugira ngo dusobanure nyine urukundo rw'abantu bubaha Imana rukwiye kuba rumeze rushingiye mu ijambo ry'Imana no kuvuga ngo urukundo iyo ruhari biriko ubungewe nakwitora nkajya naba nkunda umugabo wanje nkitora nkajya hariya nkajya kuvuga ngo umugabo wanje ngo gukira nagutya ntago bibaho naba nkunda umuntu runaka dukorana wende umurimo mfite urwo rukundo rw'abana b'Imana cyangwa se nkunze umushumba wanje cyangwa umuyobozi wanje nkahagarara hariya nkajya kuvuga ngo yakoze ibi n'ibi ntago byemewe niba mfite kuba namugeraho nkamuhugura namubwira ndi muyobozi nyamara hari ukundi gutukisha wenda izina ry'Imana cyangwa se ibi bintu nta kuntu byakosoka gutya nabona ntabishobora fite ukuntu ngenda ngapfukama imbere y'Imana nkabwira Imana ni Imana ibi bintu ko mbona bitagenda neza twabigenza gute twabikosora kabone niba n'ubuyobozi n'umugabo wanjye burasinshura kumutinyuka ngo mubwire ibyo niboneye byose kubera urukundo mangufi mufiti hari ibyo nakwatura gutya nkamubwira ariko hari nibyo nshobora kubona ntabasha kugenda ngo mbwire Imana nako ngo mubwire ngo gutya nabyo nkabona haba harimo kumwubaho ariko nkaba mfite kubwira Imana nkayibwira atari ko ndabona hari ibintu bitameze neza nta kuntu ibi bintu byakosoka kandi ibintu bikajya ku murongo rero dukrozinga ako kantu wenda dusoza ako kantu kajyanye n'urukundo umuntu w'umukristo agomba gukunda Imana niba ukunda Imana yikundire nabayo niba ukunda Imana yiha umwanya buriya hari ikindi kintu nanone kijya kinsetsa mutajya mubona abantu akenshi simvuze ko ari bose kuko hari umuntu uvuga akavuga ngo ijana ku ijana oya igice kinini ariko bakunda Imana ku murongo barayivuga yewe nta muntu utavuga Imana abantu bose baba bavuga Imana ariko ibikorwa byabo bihakana ko bayikunda none se niba uvuga ngo ukunda Imana ukabumbwira ko wava ku wa mbere ukazageza ku cyumweru Imana utarayibonera umwanya utaranasenga n'irya mu gitondo hari umuntu byuka mu gitondo agahita yigira mu kazi ku mugoroba ntabonye n'umwanya umunsi urije nigeze abona umwanya wo gupfukama ngo abwire Imana ngayibwire ngo uyu munsi wenda ndagiye ngiye mu bintu ibi n'ibi unyobongire gute ubwo se haba harimo uruko none se kucyamenya kubwira fiance we akamubwira ati sheri uyu munsi ndakorera wenda ngiyaha ndakora ibi ngiyirwamagana n'ibiki byose uze kubigenza gutya na gutya cyangwa se turaza kubonana ndaza kuba ndi mu nama mpuze muze nushaka kugira ntumamagara umpaka message akamenya kubwira fiance we cyangwa akamenya guha message umugore we cyangwa umugabo akamubwira ati ngugiye muri none twebwe ni gute tuvuga ngo dukunda Imana Imana tukaba tutayimenyesha gahunda zacu ni gute ujya gushinga business Imana uyishyira mu kanwa ukaba utayibwira ngo Mana business ngiye gukora ni gute uvuga ngo urayikunda ukaba ujya gushaka utabwiye Imana nguyibwira ati jyewe umuntu ati hari umuntu wenda nakunze hari umumama umwe yigeze kwigisha aranshimisha arambwira ati jyewe nakunze umusore w'ibogari mwiza ati ndamukunda kugeza aho numva amaraso ahagaze ariko nareba none ati ngira igihe cyo gusenga mbaza Imana atari ko ati uriya muntu ubundi nkunze ku buryo amaraso yahagaze ku buryo numva ibintu byose bihagaze ijuru mwebwe muri mumubona gute ati ijuru Imana wowe umureba gute ku mana Imana yo irebye ibyo twebwe tutabasha kureba ngo amazi iminsi atari masenga ku munsi ukurikiyeho ngo bari muri korali ngo barimo baririmba ngo umuhanuzi utarazi cyifuza afite utarazi icyo yasengeye ngo ahitamo shikuza ngamuha message ngo narekure imbesire amuhe Imana imuhumuga ibaze kuba wakunda umuntu Imana yo yamurebye ikavuga ati ni imbesire urumva we ntiyaza kuba yarabiganirije umuntu cyangwa hari umuntu ubizi yari kuvuga ati umuntu akoresheje amarangamutima ariko we afite icyifuzo afite uko ari kubaza Imana hari n'ukuntu ubaza Imana ukabibaza atari ko uyu muntu bimeze gute buriya Imana itanga amakuru Imana ikagusobanura ukabibaza mbyitwaremo gute noneho hari n'abatinya bavuga ati jye singisha Imana inama ninyibwira ikamumbuza mbese ni ukwanga mu rukundo dukunda Imana hagakwiye kubamo no kuyigisha inama mu byo dushaka gukora
tugakora tugakora n'ese umuntu ukunda ntumubwira ibyawe hari n'ikindi nange sigaye mbona gikabije wowe unavuze ngo basi ngo kwereka imana imishinga ngo cyangwa gahunda ugiyemo ese niba abakristo ijambo ry'imana ari umutsima yego akaba impamba yo kwitwaza mu rugendo rujya mu ijuru nibo umuntu abaho akava ku wa mbere akagera ku cyumweru atabonye iminota 10 yo gusoma bibiliya mu masengesho asenga azayasenga akuyehe ibyo kuvuga ko tubikura mu ijambo ry'Imana none se ko wumva ari rwo rwandiko azafashwa ni ko ari rwo rwandiko ariho dukura ibyo kurya ko ari rwo rwandiko rw'inzira kwandikiye akavuga ati nimujya mukenera ibizabatunga ibizabageza hari ubuhanuzi nyakuri ibizabaherekeza bikabageza mu ijo muzabisanga muri bibiri oya ariko nanone ikindi numva ntekereza nibuka igihe inzoka yajyaga gushuka Yesu Yesu ngo yarayibwiye ngo handitswe ngo ko tugira ibigeragezo bitandukanye n'umwanza tugora kandi turi mu isi y'ibigeragezo n'umwanza duhiga iyo uri umukristo ukamara icyumweru udasomye ijambo ry'Imana ukagendera kuryo basomye ku cyumweru hari n'abandi bajya gusura abantu ku cyumweru abandi bakajya muri sport ugasanga bagiye muri bino niba ari gym ku cyumweru bagakora gakipe kandi nawe ari umuntu w'Imana ntekereza gira usura ukunda umuntu akunze Imana ahubwo n'urukundo umuntu akunze ibintu kandi ukaba witwa umukristo wasubiza iki igihe Satani agize ibyo akubaza udafite ijambo ry'Imana none se reka nkubwire urukundo bakunze Imana byo nta nuruhaye kubera ko umuntu abona umwanya wo kureba filime y'amase uzabimbaze ngewe nakunze kureba amafilime cyane umuntu ava mu gitondo yicaye imbere ya ecran arimo areba filime y'amaseri akageza umugoro wose yewe agashyiraho nijo ariko wamubwira gusoma bibiliya yatangira kuyibumbura agahita asinzira ni ukuvuga ngo buriya hari ikintu gihishwe mu ijambo ry'Imana Satani akora ku buryo utazarisoma uzi none se wabwirwa n'iki by'urukundo icyo bibiliya ivuga ku rukundo niba bavuga ngo urukundo rurihangana uzatuvuga ati ngomba kujya nihangana bavuga ngo urukundo ntabwo rwishimira ikibi kibaye ku bandi niba hari ikibi kibaye ku bandi ntabwo uri bwishime kuko ijambo ry'Imana ryagize gute ryabikubwiye ariko se nudasoma bibiliya uzahurira hehe na dusoza rero wenda reka nanye ngira icyo mvugaho kwicyo uhebye ku rukundo abantu bakunda Imana muri ino minsi hari ibintu byinshi cyane byahugije abantu birabibagize ku buryo umuntu avuga ati hari n'igihe umuntu ava no mu kazi yabigamika ati ningera mu rugo ndahita nsenga yagera mu rugo akabona nk'akantu kimaritse muri telefone agaheruka kakareba ugasanga no kurya yabyibagiwe no kuvuga ngo akarabe ariko ndagira nk'umuntu muhamagara wakamwita mbese Satani ntiyirwanya ibintu bitarimo Imana byose akajya bireba ariko Satani akamujijisha ku buryo adasenga iyo umuntu ageza aho rwa rukundo muri we rwo gukunda Imana ruraranye wagasigara akunda amafaranga agasigara akunda inshuti niba ari umusore ashatse gushaka icyo gihe ntazanavuga ngo Imana azakurikiza tumwe abareba muri telefone bimwe yumva na bagenzi be ibyo yumva nabo bakorana ubwo abanyamaguru kuko nta mwanya yagize wo kwicara ngo ayoboze Imana inzira asome ijambo ry'Imana umva icyo rimubwira anasenge umwuka w'Imana musura ubuzima bwe yagize ibintu bitandukanye bimuhuza kirumvikanye rero cyo kuba abantu mu bigaragara nyine urukundo bakunze Imana rwo ari ruke ese kera mubibona gute ubundi kera abakristo bitwaraga babate base urebye mu rukundo rwo hambere mu minsi yashize abantu bitwa ko bose bavuga izina ry'Imana nabo ubwabo hagati abagiraga uburyo bakundana bakuba kubumwe umwe agahisha undi nyine nk'uko umwe ndate yabivugaga hakabaho ko umuntu avuga ati sinakunda kwitorero ryanjye cyangwa se kugirana inama guhugurana yaseba kandi n'ugize ikimwanduka habandi bamubwira yavuga ati barankunda ntabwo ibintu babimbwiriye ko banyanza ngo koko babibonye ko byagaragaye nabi akabasaba ibibazo ati munansengere nanjye ngiye kubyitwararikaho uko niko abantu ba mbere babanaga uko habagaho koroherana nta n'ibintu byinshi cyane kubana kwabo kwiza barahugurana ngo batagwa mu byaha ahubwo babona amahoro icyo gihe nta n'ibintu byinshi cyane bishuka abantu byari biriho
ariko abantu bicyo gikintu bakundaga cyane ni ugusenga bakundaga kubana n'Imana kenshi umuntu akajya mu mirimo ye ariko nubwo ayirimo akaba ari mu mirimo ariko afite n'ahandi hantu aravugana n'Imana ahandi umuntu abaga ari mu mirimo ariko ari kuvugana n'Imana akajya mu mirimo ye kenshi n'imirimo yakoraga Imana ikaba yambwiye ati jya mu murimo uhinge mugiye rwinza kumva ngo umwe ati butashye ujye mu rugo yagira mu rugo gatahura n'umushyitsi Imana imuzaniye abantu babagaho mu buzima bwo kubana n'Imana kenshi cyane bakagira urukundo bakunza Imana ibintu by'Imana bakumva barabikunza indirimbo bakazikunda ijambo ry'Imana mbese bakumva Imana niyo ya mbere mu buzima bwabo nibyo birumvikanye rero iki kintu bo ntabwo tuvuze ko abantu bose ariko bari ariko kenshi muri iyi minsi ibi bintu bireze tuvuze abantu benshi usanga urukundo bakunza Imana ari ruke rero nagira ngo mbabwire tuze kugira icyifuzo cyo gusenga nuzakurikira ikiganiro wese azatekereza avuge se urukundo nkunda Imana nuruhe ese nkwiye gukora iki kugira ngo nongere nsubirane umubano wanje n'Imana cyangwa se ko uruzi nibirangaza bibaye byinshi nkwiye kubana n'Imana nti ese basi umuntu ushaka kuba umukristo ukijijwe yakurikira iki kiganiro akamenya ngo umukristo ukijijwe akwiye kwitwara gutya urukundo yakunda Imana yakakunza Imana gutya kuko mwatubwiye ngo iyo umuntu akunda Imana anayiyoboza inzira akayigisha inama agakunda kuganira n'Imana mu ijambo ryayo no mu gusenga nibyo Imana ibaho umugisha hanyuma se iki kintu rero twagiye tuvuga kuri topic ziye zitandukanye ariko twavuze noneho mu kijyanye n'urukundo bakunza umurimo w'Imana bete hari icyo wabivugaho kukijyanye rero urukundo abantu bakunza umurimo w'Imana nacyo reka tukizeho wenda tuvuge ku bantu baba mu murimo w'Imana mu murimo w'Imana dukora harimo ibintu bitandukanye abamabaririmbyi abatunganya mu nzu y'Imana se abacuranzi abakunda kuba bavuga ijambo ry'Imana habamo amadepartoma menshi abantu bagenda bakora cyane ko umwuka hari ukuntu agenda agabanya abantu Imana ubundi iyo umuntu yakiye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwe ukinjira mu muryango mugari w'abana b'Imana ubona imirimo itandukanye ikorerwa mu nzu y'Imana umwuka akagusanga akakubwira ati wakora iki nyine hari ikintu umuntu ahita yiyumvamo hari nk'umuntu nubwo aba ari kwigenda kubatizwa avuga ati nzahita njya muri korali ndetse nzajya no muri iri undi wende yareba nk'umuntu ubwiriza neza kubati nzahavuga ubutumwa ukumva ni umuhamagaro uri kukwakamo icyo gihe ukanabyitoza ukajya uryama ukarota uri kubwiriza nyine bya bintu ukabyiyumvamo ukabibiva hari n'uhita avuga ati ngiye nzajya nkunda kwikoropera mu rusengero si ngombwa ko abantu banamenye nyine urumva imihamagaro y'abantu igenda itandukanye iyo ni imirimo itandukanye tugenda dukorera mu nzu y'Imana ariko ibyo byose bigasaba kubikorana urukundo ukabikora ubikunze ukabikora nk'ibyawe hari umuntu umwe mu minsi yashize twigeze kuganira ambwira ati rero buriya ati mu nzu y'Imana cyakora ko kandi yambwiye numvisha ari keza ambwira ati buriya inzu y'Imana ndayuba ati nk'iyo ndi mu nkoropa ntabona hari n'akanda agasigaye nyuma ndibaza ngo ubu kwa kakanda ndi gushaka kukanyura ubu narukuru umutima ubwo tigendere ntacyo bitwaye hano ko nundi haba abantu benshi urabona ari cyo bigutwaye ati nge hari ukuntu numva bimbaje se kuri gushaka gusiga uyu mwanda inyuma uba ari mu nzu yawe nk'umukozi agakoropa uyu mwanda ukawusanga wamwihanganira cyangwa uhita umubwira uti kura uyu mwanda dore urawusize numva ko kanambwiye ni urukundo umuntu aba akunze umurimo w'Imana ukumva ibyo wakora ku giti cyawe nibyo wagakwiriye gukora no mu nzu y'Imana noneho ibyo wagakoreye umurimo w'Imana byo ukarushaho kubyawe urukundo rwo umuntu yagakwiye gukunda umurimo w'Imana niba umurimo wumva uwufite ukavuga uti mu murimo mfite cyangwa se mu mpano mfite nkora uyu n'uyu n'umurimo uyu n'uyu ndaririmba bikorana urukundo witange ariko kwitanga ntibihagije udafite urukundo ntacyo babimaze ko twavuze ngo niba wakwitanga ngo twiwe ariko ngibyo nuko abikora nta rukundo cyane kubona ikintu bita impano cyangwa si imirimo igaragara abantu nk'umuntu ukunda guhagarara nk'imbere y'abantu bakamumenya kubera ko bizana icyubahiro bigatuma abantu bagukunda ukamenyekana rero kugenda umenyekana abantu bakumenya icyubahiro cyiza utanasenga satani hari akandi kanazana agatereramo akagushyiriramo nk'akantu n'ugasigara ubikora nta rukundo ahubwo ukayivuga uti namaze kwamamara niyo naba ntasenze navuga ijambo bigakunda niyo naba mpagurutse abantu bose mbona bahita bazamura ibiganza ubu narafatishije byararangiye ugasanga ibyo bintu umuntu ari kubikora nta rukundo ikindi kintu gisigaye
ubona muri no minsi ari nacyo cyatumye tuzo twese nka bene data ngo ibintu tubiganirebo mu rukundo abantu bakunza umurimo w'Imana ibyinshi ntago ari bose kuko na Paul yaravuze ngo urukundo rwa benshi ntago yavuze urukundo rwa bose yaravuze ngo urukundo rwa benshi ruzakonje kuko yaravuze ngo mumenye ko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye kuko abantu bazaba bikunda kandi bakunda n'impiye noneho yongera rivuga ngo urukundo rwa benshi ruzakonje ntabwo yavuze ngo ni urukundo rw'abantu bose bazaba bariho muri iyo minsi ariko benshi ni benshi ariko hariho abantu bafite urukundo pe barahari rw'umurimo w'Imana bari mu ibanga ntitwabamenya ariko bariho ariko umuntu ukurikiranye burya niwe wavuga ngo ngenda rufite cyangwa sinana rufite ku mutima n'urya ruswa burya uburyo umutima wawe uteye n'uburyo ukorera Imana ububyiyumvamo niba ukora uvuga ngo ndashaka kumenyekana ngo nta rukundo niba ukora uvuga uti nagiye ku murimo w'Imana kugira ngo bampa amafaranga ntunge famiye rwose ibyo uri gukora umeze nk'icyuma kirenga ntacyo bimaze ni nayo mpamvu ubona umuntu ashobora kujya imbere abana akavuga ibintu yambuta bibye n'abagize ngo barayifashe umuntu ukamubona arabatirwa ahita acumbagira akagwa ni kubera ko ibyo yakiye yabihawe n'umuntu wamuhaye ibintu bitari bizima ariko umuntu umuntu utanze imbuto akayitangana rwa rukundo rw'icyo umuntu ufashe iyo mbuto akayitwara nawe aragendeka mugirira umumaro ukomeye usanga ari iyo myitwarire abantu bamwe na bamwe bakora ugahita uvuga uti pe ibintu nta rukundo rubirimo ugasanga rero n'uwa murimo akora awukorana ibyaha ubundi niba ukunze umurimo cyangwa se uri mu murimo w'Imana ukunze ugira ubwoba kanawe utinya ukavuga uti kirazira habe no gukoropa mu rusengero sinkwiye kujya kuhakoropa nejejwe gose ni gute waba ukunda Imana ukunda umurimo wayo ukajya kuwukorana imyanda ntabwo bishoboka none se niba umuntu akunda akazi ke akora akavuga ati ngiye kujya ngizina ryangira itazapfa akazi kanjye ndagakunda reka nambara umwambaro mwiza mwari mwabona umuntu ugiye muri banke akagenda yambaye nabi abagomba kugenda yambaye umwambaro mwiza ugaragara ko uwo muntu akora mu mafaranga koko ku buryo n'umukoresha we yamurebye abona ati umukozi wanjye yambara neza yego wenda nabandi mwagira icyo mumfashaho mukanyura mukurikije ibyo mubona aho ngaho waruvuze kubijyanye n'umurimo kwari turi kuvuze ku murimo abakurukunda abantu bakunda umurimo w'Imana mu byukuri iyo urebye nkuko wavuze ntaga ari bose turi kuvuga ibyo ibintu tubona biri kugenda byaduka bitari bisanzwe kandi bitagakwiye kuba usanga abantu basigaye baha Imana umwanya w'ibisigazwa mu murimo w'Imana sinzi nibyo kintu mwara kibonye umuntu akajya muri business ze akazi kora yabo nibyiwe yamaze kubiheregesa wa munaniro wose izamvune zose yakagize akabari zagenda akavuga ati reka mve kugenda nikozeyo nge muri korari mpagere cyangwa se ugasanga ajya mu kazi atanguranwa n'abakiriya aza amasaha yabo ariko yajya mu murimo w'Imana ntiyibuke kumenya ngo isaha itangirira ni iyihe akahagerera igihe ashakiye yahagera niba ari mu muganda agakora ibyo ashaka kuko ntawe umuyobora ariko akwiye gushyiramo imbaraga cyane akagira noneho n'ikintu kijyanye n'urukundo niba koko ari urukundo akunze umurimo w'Imana no kugira bonde hari kintu iyo umuntu afite urukundo akunze Imana agira n'ikintu cyitwa ishyaka ryiza ntushobora kubona umuntu ari kwangiza ku nzu y'Imana ari kwangiza ibikorwa by'inzu y'Imana ngo wemere cyangwa se urebere ugasanga abantu niba bahuriye nko ku murimo n'urugero bari gukora nk'umuganda hari uri kubona atabikora neza aho ngo umwunganire umwerekereti dore nuko bigenda ukareka ngo reka dango hano umuntu yiha ngo icyashaka umuntu akora icyashaka ngo batazandeba nabi ibintu by'Imana basanga ntashya kugize ku murimo w'Imana byo kubaba nibyo kwitonderwa reka mbahe nk'urugero aho ngaho gukunda abantu bakunda umurimo w'Imana ngiye nagize umugisha wo kuba mu nzu y'Imana mfite imyaka 5 ndakura mba mu nzu y'Imana numvaga ibintu by'Imana mbitinye cyane ndibuka twubaka urusengero rw'iwacu twakoreshaga bari bari kubaka bakoresha amatafari y'inkarakara nari umwana muto pe imyaka 9 imyaka 8 nabaga numva nkunze umurimo w'Imana kuko twe mu gihe dukorera Imana mu icyo gihe byo mbabwira urukundo rw'umurimo w'Imana ku munsi wa repetition twajya kugenda tutariye ntabwo wajyaga kurepetuye kuko wavaga mu murima ukagera mu rugo ugasanga ntibirashya ntibiratungana ukavuga uti aho kugira ngo njye nicare njya nigiye wagenda gutana karabye ugafata amazi urumva icyo gihe nta terambere ryari ririho abantu bari bacyambara hari n'abagendaga iyo wenda umuntu akaba yagenda yambaye ibirenge mu byaro n'ubu hari ahantu ubona abantu bacyambara ibirenge
nko mu mirimo ariko ni hake cyane icyo giye ho ni cyagiye umuntu yabashaga no kuba yava mu rugo yiyambare nka kamambira agahita agenda mu rusengero ubu bwo ntibyabaho uheta kuvuga uti inkweto mbonye hafi sindigura kugira ngo ntakererwa ko twe twari tuziho ngo marayika yagutanze isaha kadomo mwahanye kakajyamo ubwo ibintu byose ukorera inyuma ya zero erega nubundi ntibyahindutse turi kuvuga ibyaje nubundi ntibyahindutse ni kubiri nibyo isaha ibarisa twaravugaga ninge nari umwana ariko nabaga numva bindi mutabinkura n'ibinumvaga bindi nabaga numva ntazi sinkora mwavuga ngo mara ndashaka kugira ngo mbone umugisha ukava mu rugo wiruka ugakoresha iminota 30 wiruka wahura n'umuntu byuya byakurenze bigeza akavuga atagiye muri korale bari baratumenyere ko barukora ari abasazi bagenda biruka iyo bagiye mu materaniro bacisiganwa n'igihe imirimo wabagurimo ukavuga uti ndabisubitse byose ndabiretse wagera mu rugo wabona bitarashyitse no kurya sinje ubwo uwo munsi nyine bikarorera ukaza kurira igihe utaye ni mugoroba urumva urukundo abantu bakunda umurimo w'Imana muri no minsi biragoye ko umuntu yasiga ibiryo ku meza oya hari no itavuga hari n'umudamu hitubwira umugabo we niba arabaririmbye akavuga ati sheri gumire hano wirire ati reka dore bigiye gushya abanzu rye umwe use nuruka gato nugera muri korale use kubasobanura yuko hari umushyitsi urukunda abantu bakunza umurimo w'Imana ntabe cyane cyane mu ishyaka ishyaka ryagiye rigabanuka mu bantu ku buryo ubona ishyaka ryaracitse rwose ikijyanye n'amasaha byo abantu baramasa ntabwo bashaka kuyubahiriza ariko ubuzi neza ko mu kazi kawe byanze bikunze sambiri top zuzuye ugomba kuba uri mu kazi ariko bavuga ngo amateraniro ni saa 3 kukuzi yuko wenda ubona umushahara buri kwezi ariko n'uyu murimo dukora hari ingororano niyo mpamvu twakwiye kubihindura rwose kandi icyo gihe bikorwa neza abantu bose babyumva wabonaga bitanga umusaruro mwiza ariko ubusiga ubona ku nzu y'Imana rimwe na rimwe ugasanga inzu y'Imana yabuze abayikora kandi hari abadiyakoni benshi ku mudugudu babahagije bo gukora umurimo hari abanyamuhamagaro ariko ugasanga ni ukwinginga umuntu araza atabishaka uza arazira igihe ashakiye ukabundi kera abantu bagiraga urukundo cyane nk'abadiyakoni ugasanga inzu bayigize iyabo n'urugo rwabo n'abana bo mu rugo akamenya ko nta rakireti hari akamenya ko nta torosho akamenya ko nta mweyo akamenya hantu hari umwanda hararaye agafata umunsi akagenda wenyine n'abantu uyu munsi niba rukubera ibihe sigaye ubona buri muntu wese yikunze ukasanga umuntu aza ku cyumweru gusa ngaje guterana kandi ari umuntu uba mu nzu y'Imana ese wibaza ko izo ntebe zitera wibaza yuko isuku yikora erega ushobora no kubutana bonitse tuvuge ko ufite akazi katakubohoye ariko se byibuze uwo murimo w'Imana urawuzirikana ukavuga ati hari intebe njya mbona mu rusengero se zigurwa gute ese abakoropa hariya bigenda gute ntawe mubakoresha ese kubwiherero buhari gukorwa n'umwe nandi sekwese ama papier génique ajya bahari ko njya kubwiherero nkayikoresha oya abandi benshi bavuga ko ari amaturo ariko basi wanasenga wanasengera umurimo w'Imana kugira ngo abawukora bawuyoboye bawuyobore neza tugasengera abayobozi nawe ubigira bigire mu ruhare n'uruhare rwawe ruboneke mu murimo w'Imana kwiyubake nibyo ndikubabwira urukundo rwamaze gukonda nkubwo nandi mpamabwira icy'amatafari ntabwo nabasoreje kugira ngo twubake urusengero twakoreshaga imbaraga zacu tugakora imiganda ndibuka ko ndumwana nashoboraga kwikorera akajerekani ka 15 ntabwo nabashaga ijerekani nini kabaga rakavido gato ariko tukajyana amazi tukavoma tugaterura icyondo ukabona haje abantu benshi abakecuru abasaza abagore n'utabonetse kubera akazi yahaga nk'umuntu akavuga ati genda umorere ndibuguha amafaranga ariko bete n'ubu iki gihe mbona ibintu bisigaye biriho atari byo kuko ntabwo wavuga ngo ndakoresha amafaranga gusa amafaranga ni meza ni nabyiza cyane yabonetse ariko burya nawe wanayatanze nubwo uri umusirimu bone kureba uko abo bantu bari gukora ushobora no kuba umukoresha wabo wanayatanze pe kugira ngo werekane urukundo none se reka nkubaze inzu yawe uri muyubakisha nubwo batanze amafaranga ko atari wowe uyubaka nubu haruka jyure ugacisha hishije urahagera kesho ubwo wasanga hari nibimeze nabo ukajya utonganya bari kubikora ko guti ibintu byanjye ko muri kubyangiza ibyo bintu rero nabonaga ari ibintu byiza ugasanga abantu bahurije hamwe abaje mu gikorwa uko twatahaga nijoro twazaga mu gatondo kare saa 12
warazinduka ubuti ubwo nyine yabaga ari umuganda nta kindi wabo gutegerwa cyo gukora ariko no mu rukundo abantu bakunze umurimo w'Imana cyangwa sinzu y'Imana bene data ari ikintu nsike mbono nta bitari kitari kisawa ikintu cyo kuza mu rusengera amateranira agahita afata isaha ebyiri abantu nago babonye umwanya uhagije wo kumva ijambo ry'Imana sinzi iki kintu cyo twagitekerezaho cyatwakivugaho ari kubundi buriya abantu babakuye kuba imbere y'Imana ariko bakabana n'Imana nyine kuko ubundi rega Imana ikunda umuntu yihigihe Imana ntiyahindutse Imana ntiyahindutse ntabwo twavuga ngo turi mu iterambere ngo bikureho kuba twabasha kubana n'Imana byose bikomatirinyije mu rukundo rwagiye rugenda rukonje Imana gukunda inzu y'Imana urabona ariko gicyo mbona beti jewe iki kintu ntago muri kugisobanura neza ngo tucyumve ariko gye mbona urukundo kuba rwarakonje rwaciwe intege n'ikintu cyitwa viziyo iterambere tuzajya dukora amasaha abiri gutya ariko abantu bashaka kuba imbere y'Imana babihaga umwanya uziko umuntu yabaga mu kazi uziko umuntu yabaga mu kazi ariko akabazi ko nazi imbere y'Imana azaza akahatinda kugyanga ajyane bagaje ajyane ibintu bifatika bizima abenshi araza n'undi n'umuvuga butumwe yatangira kugera 30 bati kwatinda urumva urukundo abantu bakunze umurimo w'Imana n'inzu y'Imana ntarwo abenshi baza nko kuruhura ubwonko gutamporeza umuntu akavuga ati nyine rekanze ko nimo nanditse sinasiba nduhuka kazi maze n'imizi la majorite yabamwe nuko ngukabaje kumufata rongo ramwe ngo twirirwana umunsi wose ntaga ibyo yabikunda cyangwa sakaca ari buze kureba nk'inshuti akaba nk'umu nzu y'Imana mu ruhande rwo gushaka umuntu inshuti kwashaka afite inyungu zindi yaje gushaka mu nzu y'Imana kandi kene ngewe nakivuga kuri icyo kintu nuko usigaye ureba ibintu by'inzu y'Imana usigaye ubona umuntu ashaka nyine kubijyamo nk'uwo ngo nyine udafite umwanya nyine nk'ikintu cyo gutampariza ikindi kintu nanone mbona kibitera nuko ubu ngubu ari nabayobora ubona basigaye bashaka cyane navuga ngo inyungu ubona hari ibintu bindi bakurikiranyeho atari inyungu zivuga butumwa atari inyungu z'uko ubwami bw'Imana bwakwamamara cyangwa bwakwaguka mu bantu bwakwaguka cyangwa abakristo bagire intumbero igana mu ijuru n'iki barushaho kugira ibyo bamenya byinshi barushaho kumenya no gusobanukirwa baguke aho ugasanga impamvu yo kurebana n'amasaha igihe gitoya ni ukugira ngo bakunde binjize umubare munini w'abakristo mu rusengero kuko abaho iteraniro rya mbere rikagira abakristo baryo ugasanga buzuye n'iteraniro rya kabiri ukabona rifite abakristo baryo ariko mbere siko byari bibi habagaho iteraniro rimwe waba wakererewe ukamenya kuri buteranire hanze kandi nabwo bikakunyura kuko watinze ubutaha bigatuma uzinduka kugira ngo bashe kwinjira mu nzu y'Imana ukurikirana amateraniro neza none ubu ngubu siko byarahindutse nyine hari impamvu rero nyine y'icyo gihe gitoya cyo kumara mu nzu y'Imana usanga hari izindi nyungu zindi zigamijwe atari kugira ngo umurimo w'Imana ujye imbere urukundo rero nyine rwarakonje mu murimo w'Imana ntabwo abantu bagikunda umurimo w'Imana nyakuri basigaye bafite ibindi bintu bakurikiranye mu nzu y'Imana icyo kirumvikanye reka twinjire ku cyo twavuze kijyanye n'urukundo urubyiruko rukwiye gukundana gute umuntu ukijijwe umukristo kandi noneho w'urubyiruko akwiye kugira urukundo urukundo twasomye yatwitwara mate mu Kristo ukijijwe yakundana ate kandi muze kwinjira ku kantu kajyanye n'ukuntu iki gihe ingo z'iki gihe uko basore bakundana kurambagizanya kenshi usanga mu rubyiruko kuko nta mpuguro cyangwa se nta nama kenshi zikigunda kuboneka umuntu nyine akundana ukabona akundanye nk'uko abapagani bakundana ukabona ntatandukaniro ukabona uko umupagana ashaka niko n'umusore ashaka ukijijwe uko umukobwa ukijijwe yagarambagijwe niko nyine n'umupagana arambagizwa ariko ntabwo ari byo bikwiye gutandukana bakozi b'Imana ndifuza kawo mudusobanurira mukadukura mu rujijo umuntu wese ukurikiranye iki kiganiro ari urubyiruko akamenya ngo niba ndi urubyiruko naramenye Kristo ndi umukristo nkwiye gutandukanya uburyo bwo kurambagiza nk'umupagani
urukundo rw'abakristo by'umwihariko b'urubyiruko bakwiye gukundana bate. Mutubwire no kubiye ibintu byabayeho kera uko abantu bitwaraga, kuko n'ubunderega mbabwire agakiza ntabwo ari agasirimu. Agakiza uko Yesu yahoze kera n'uyu munsi ni kwari we ntahinduka. Ngaho ni mutubwire, mutugire inama, mudufashe iki kintu nacyo tukivuge, kwa ngo uzaba kuri cyangwa iki kiganiro ari urubyiruko nawe amenye ngo nakwitwara ntimaze gukizwa. Njyewe icyo nakivugaho icyo kintu nuko usanga urubyiruko rw'iki gihe, abahungu n'abakobwa, usanga babayeho mu buryo bwa ambiance. Ambiance nyine y'iki gihe, ibintu by'iki gihe, iterambere ry'iki gihe ryatwaye abantu, ryatwaye urubyiruko cyane kurusha uko bamenya kwitwara mu buryo bwa Gikristo, ahubwo bagana inzira z'isi uko abandi bantu bitwayeho hanze, nabo bagashaka nk'abakristo kuba ariko bagenda. Ujya kubona ugasanga umukristo abantu uzaba urubyiruko, umuhungu n'umuntu uza n'umukobwa, babayeho mu buzima niba ari ubwo gukundana, bashaka nko gukundana nko mu buzima bwa filimi. Kuri ujya kubona ukabona filimi imaze isaha n'iminota 15, bakinnye filime nyine yerekeye urukundo, umugabo n'umugore mu rugo uko babanaho nyine bishimisha, bagira ngo tugasanga niko n'urubyiruko rushaka kubaho muri ubwo buryo nyine. Ugasanga niba umuhungu n'umukobwa bakundana bageze mu gihe cya fiancée n'ibiki, babashaka kwitwara nk'abo hanze kandi atari ko byakagombye. Ugasanga umuhungu wabwiye umukobwa ati sheria ati ngaho makabizo, kandi uri umukristo. Ibyo bintu ntibyemewe, ntabwo wemewe gutinyuka mu kanwa kawe ngo uhingute ijambo nk'iryo ngiryo, kuko nturageze igihe cyo kubyemererwa kuba wakora icyo kintu. Icyo gikorwa ntucyemerewe. Hari amagambo witwa ko uri gufiansanya n'umuntu utemerewe kuba watinyuka mu kanwa kawe. Niba unamusuye mu rugo ntabwo wemerewe kugenda wenyine, kuko hari ibishuko byinshi umubiri nyine dufite ushobora kugushuka ukaba wakora icyaha, ntabwo bikwiriye. Niyo mpamvu abakera iyo bajyaga gusura abantu yagendaga yitwaje mugenzi we, yitwaje mugenzi nabwo mukareba bamuteza rizi nabwo ukareba ho mugi mukamenya ho mugi. Ariko usanga byinshi gihe hari ibintu byaziruye, abantu baziruye ibintu byinshi, urubyiruko rwaziruye ibintu byinshi, kuko abapagani ajya gusura nyine mugenzi we bagakora icyo cyaha bagasambana. Ejo ukajya kubona ukabona yatwaye inda, bakajya mu rusengero bagasezerana ndatwite nyuma y'amezi 3-4, ukumva ngo kanaka yabyara. Ubukwe bubaye ejo bundi umuntu arabyara, ni uko nyine bakoze ibyo byaha kuko yagiye ahantu nyine hatemewe. Rero n'abakristo nabo usanga ibyo bintu babigenderamo, kuko ubu ngubu ushobora gusanga ukoze n'ikigereranyo ugashyira nk'abantu nko ku munzani ipima neza nyine ibintu uko biri ku murongo neza. Ko ushobora gusanga abakristo b'iki gihe bajya gukora ubukwe, ugiye gukora igenzura ushobora gusanga nka 85% bagiye gukora ubukwe ariko barabanje gukora ibyaha mbere y'uko bashyingira, kandi ibyo bintu ntabwo bikwiriye, ntabwo byemewe. Ariko ibi bintu bivamo inkurikizi, bivamo imivumo, nibyo bisenya ingo z'iki gihe. Iyo umaze guca ku ruhande rw'itegeko ry'Imana ukiha kwiyobora kandi uri umukristo ugasa n'abisi, bigira ingaruka cyane no kubana no ku muryango. Ubundi hari ikintu wenda ntago Solange ntago muciye mu ijambo, ariko hari ikintu kimwe navuga gikwiriye umuntu w'umukristo. Niba uri umusore ugiye gufiansa umukobwa cyangwa se uri umukobwa barimo bagufiansa, mbega bagusaba umubano, mwitegura kubana, buriya hari kirazira umukristo agomba kugenderaho akazimenya. Kirazira yuko uwo muntu muzabana, muzabonana, muzagira n'imibonano mbere yuko mwavuye mu rukiko, mbere y'uko wasabwe, mbere y'uko mwavuye imbere y'Imana, mutarakora ubukwe ngo ababyeyi babimenye ibintu byose birangire, ntabwo yemerewe kugukora. Yewe kiranazira na bya bindi biri wavuga ngo na kwa kundi, mbega ari amajeste yose bashobora gukora ya gipagani, biriya zira n'ingeso za gipagani, ntabwo umuntu w'umukristo abyemera. Ariko uwo uri umukristo baragenda bagukubita ku mabuno, umukristo baragukora ku ibere, baragukabaka, biriya bintu ni ibintu bibi cyane. Niyo wavuga ngo umuntu muzabana kuba mwabana, ariko ni impuguro ubona ziba zibura n'umwuka w'Imana nawe utari muri abo. Umuntu ubibonye aravuga turasi wa mukobwa muvuga ngo arakijijwe. Wowe niba ari uko bimeze, saba Imana uyigurutse umpe kwihangana, kuzarindira yuko
umunsi wanjye w'ubukwe uzagera uwo utuzaba tugiye kubana akazambona uwo munsi akazambona uwo munsi w'ubukwe wanjye ugeze apani buriya ntibyemere n'ibintu byo kuvuga ngo ngiye gusura umusore ngo muri byo ngo ngiye ngo kujya ngo twiriwe ngo dutembera nango twagiye ngo kumaze biriya abari makuru cyaha hari ikintu umuntu abatazi uri mukina n'icya uri gukinira ku kibuga cya Satani wambaye umubiri mugenzi wawe na warawamba ikindi cyakabiri ngo murakundana muzabana hanyuma mufatanya gatoki kandi ngo dutembere tujye kumaze ibyo muri gukurura murabizi icyo hari n'icyaha cyo kutirinda ariko niba rwose wenda si tuvuze ko mutaganira ariko ni murebe hano ushaka kugana hatatera risiki mushaka kujya no muri famiye imwe y'abantu b'inshuti zanyu mukaba mwakwicara ku bantu b'inshuti zanyu wenda uzaba pare uzaba marene mukeneye kwicara ngo mugire ibintu byanyu mushyira ku murongo ariko mu rwego rwo kwirinda irinde guhora wikururana na mugenzi wawe akantu kandi ngo mube n'ahantu ashaka kubateza ikibazo icyo gihe ubwo bukwe nibwo Imana yubaha nawe ukabukora ukavuga uti kabisa ndu musoni naririnze umugeni wanje muzanye rwose nta mwandu urimo bivuze ngo buriya niyo akenshi na kenshi usanga hari n'ibintu by'imivumo bigenda biziramo ugasanga ugasanga abantu bakuremo ibyaha sinzi niba narigeze kubabwira uwo nigeze kumva bavuga ngo yari umukristo ariko akore aryamana n'umugeni we mbere y'uko bakora ubukwe arangije amutenda amaze kumutera inda aravuga ati umushumba namenya yuko utwite twashakanye utwite bikamenyekana bizagenda gute bazadufata gute bari bazi ko turi abantu bakomeye mu itorero ngo barangije bafata intego mu mitima ya baravuga ati iyi nda tuyikuremo bitazamenyekana inda bayikuramo kubera gutinya iki amaso y'Imana bagize ibyaha bibiri bagize icyo kuba barasambanye bagize n'icyo kuba n'icyo kwica bakuye minde barishe ngo barangije iyo ndivuyemo ngo bategereje umwana barahera bategereza ko bazabyara wapi biranga kajya kubwira abantu ngo mudusengere umukozi w'Imana umwe agiyeyo Imana iramubwira ati bazabanze bagarure itimwishurira icyaha bakoze ati ubabwire ko nta mwana nzabaha n'uwo bishe wa yari umwana usanga rero biriya bintu niba haba hari n'uzi ko yakoze icyo kintu mbere yuko ubukwe bakira ni icyaha gikomeye bisaba yuko ugisabira imbabazi ukihana ukavuga uti Imana umbabarire nakoze icyaha ntabwo bikwiriye rero urukundo rwose nibakundane biremewe ko mukundana ariko biba bibyita gukora ku byashinganwe ntabwo byemerewe nk'umukristo abapagani bo umupagani udakijijwe arabyemerewe rwose aragenda akajya no kumusura akaba yahamara icyumweru akora uturimo bameze nk'abana bakazana abana nyuma aninda ari nk'umuntu ariko ntabwo dukwiye kuba aribyo twakora ko turakijijwe abakristo imyitwarire y'abakristo mu rukundo rwabo by'umwihariko urubyiruko bakwiye nabo guhesha Imana icyubahiro kuko iyo watangiye neza inzu yawe cya fondasiyo ikaba imeze neza n'inzu irakomera ariko iyo watangiye nabi ntabwo wumva ko hari amahirwe y'ibizakomeza ntabyo ahubwo gi hari ibanga numva mfite namenera umuntu wese w'urubyiruko nkurikiye w'umukristo mu rukundo rwe yifuza kubaka urugo buri Imana ikunda ko tugira ukuri abantu benshi ibi bintu ngiye kuvuga barabirwanya ntibabikunda ariko n'ukuri kuzuye n'ukuri kuzuye maze kubona ko ibi bintu bisenye ingo nyinshi ukaba uri umusore cyangwa se uri umukobwa ukundanye n'umuntu ntumubwije ukuri umubwire ubuzima wabanje gucamo bubi bw'ibyaha wakoronijwe wenda utarakizwa kandi nubwo utabimubwiye igitangaje azabimenya nimubana igihe azabimenya noneho ntumubwije ukuri hari n'ababikora basenga yarakijijwe bamuzika ari umukristo ariko none akaza kugira ingeso mbi cyangwa se Satani akamuteza intege nke agakora ibyaha nabwo akabiceceka bumvuze impande ebyiri wenda ukijijwe warabanje kuba mu byaha urabicecetse uretse kubibwira inshuti yawe cyangwa se wari usanzwe ukizwa ariko wigeze ugwa nubwo abantu batabimenye ariko ugiye gukora ikintu gikomeye cyo kubaka urugo n'uwo mwashakanye uramuhishe umuhishe iyo ngeso cyamuhishe izo ntege nkeya wagize yego
hanyuma umukobwa nawe afite ingeso yagize cyangwa intege nke ubwo ni ku mpande zombi mvuze hanyuma mwebwe mwakwikundanira mushaka kubana ukagenda mukabana kubwije ukuri ku rugo rugo umugabo naramukamenye kubigeza usambana cyangwa wasambanaga harahuzi wakoreye amakosa satana akagukoresha uburetwa ukabimuhisha urugo rushobora gusenyuka ikindi uwo mugabo nashobora kuba azasanga uko yagutekereza gatako uri waramubeshye ngo ntiwigeze ukora ibyaha ntimubwije ukuri ariko asanze warasambanye abana intimba n'umubabaro bishobora kuba byatuma musenya urugo rwanyu noneho kandi wa musore we niba utabwije ukuri umukobwa ngo mubwize ukuri ko nyine mwakijijwe mukuwe mu byaha ariko noneho mwamenye agakiza n'inkuru nziza ya Kristo mwahindutse bashya mugomba gupfa ku bya kamere mukazuka mu bugingo mukaba bazima mugakorana na Kristo mukagendana nawe mukagira ingeso nziza urwo rugo mugiye kubakana rukazavama abana bubaha Imana batavuye mu nkomoko za ya mivumo cyangwa se karande noneho ibanga rero nagira ngo ngire inama urubyiruko runkurikira nuko bo iki kintu nyine kukivuga kiragoye kuko abantu benshi ntibagikunda ukuri kandi ujya kubana n'umuntu wakunze umushimye umuntu nimukundana mukaba mugiye mugeze ku rwego rwo gushinga urugo kimwe mu bintu ushobora gukora nuko umubwira ibibi wigeze ugira wanyuzemo kugira ngo atazabyumva nabandi bikamugora kubyakira none akajya koko uko kuri wamubwiye yajya areba akabona warahindutse akurikije uko wigeze kumwibwira uko waruri warumeze ahubwo icyo gihe nubwo mwanyura ku bantu muri kumwe mwarakoze mariage yanyu ubukwe bwanyu bwarabaye ariko umuntu akabati yewe tese umuhungu aravuga ati narimbize musheri wanjye yarabimbwiye ariko ubusi wa wundi uri kunyumva rero ikintu kimwe kihutajya cyane nashaka kubabwiraho ku nama niba mugiye wa mwanya babasezeranya wa mwanya mutwikururwa mugiye gukora igikorwa cy'abantu bashakanye bubatse urugo icara hasi we n'umugore wawe umubwize ukuri tigiye buri ubona narasambanye nakoze icyaha iki n'iki nutabwiza umuntu kuri akamenya amakuru yawe nyuma bizamubana bizakubera bibi arugo ruhari byakera kandi ukajya kubona ukabona umugabo araje avuga ati dore uyu ni mama w'abana banjye cyangwa se niba ari umusore wabeshye umukobwa yarasize yarateye umugore inda mu cyaro ukajya kubona ukabona umugore araje akavuga ati rero numvise warasezeranye atakira abana bawe niho usanga uko icyo kintu usaye ikintu cy'iki gihe urubyiruko rw'iki gihe dukwiye kugira ubukristo kuko ukuri kubuze mu bantu ari kindi numvaga kandi gashami tutakomeje kukintu kigendanye n'urukundo hagati mu rubyiruko urukundo rumeze rute Sarandre yavuze ati nge nibonera urukundo rw'igihe ni nka filime ntabwo bavuga ko ari urukundo ko ni nacyo ujya kubona ko umwe yahemukiye undi yishe undi kuko urukundo umuntu ntabwo amwica ngo nuko yaguhemukiye kuko iyo musezeranye muvuga ko muzabana muri byose kandi muzi betereka ngo ufashe hagato mvuga ka umvise kaje nihuse ibi bintu birababaza kuko hari umuntu twaganiriye arambwira ati giye sinshobora kubona umukobwa udafite amafaranga ngo nuwo muri ADEPR ngo turasengana ngo mvuge ngo ndamushaka se nzabona yo gukodesha inzu none se washatse uwo muntu cyangwa bashatse amafaranga nyine warakubwira ati ninshaka mbona umugore wavuye mu rugo cyangwa akoze divorce nundi ariko abafite amafaranga nange mbe umuntu w'umusirimu akaba ati wenda nimbona n'umukobwa udakijijwe afite amafaranga niwe nakwishakira wese ukijijwe ukijijwe iki n'amafaranga ufite ashobora kumuzana umuntu ufite iyo kamera imeze gutya akajya ararira akavuga ati ariko ubundi umugore nashatse
atarahangayikishwa n'umugore yakwivugisha ryo nta rukundo rurimo nibyo Paul yavuze ngo urukundo rwa benshi ruzakunda abantu bazabikunda bakunda imiya nuko uvuga ngo umuntu wese aravuga ati ngeze igihe cyo gushaka ambo ndashaka umuntu umeze uti ndabanza nshaka umukobwa ufite akazi nige yavuga ngo nawe nta nakazi oya ubundi fiancée y'iki gihe umva beti fiancée y'iki gihe iyo umusore akundanye n'umukobwa umusore agomba kubanza kumenya icyo umukobwa akora amenya imiryango yawe se yarize isakora iwabo ni bantu ki bazamfasha noneho umukobwa nawe ahita kubaza ngo ese karaka moto nakawe karaka moto ukoresha nakawe ese ugira inzu niyo mpamvu bamugubije nk'umuhungu akakubwira ati mfite buryo imodoka kumbe ni yatira ko hari agaperimi wenda afite niho hahandi ujya kubona ukabona umusore yirariye ku mukobwa avuga ati uriya mukobwa ntiwapfa kumufatisha bisaba ko hari ikintu ngenda mwereka ni kwa ko nyine umuntu aba yaravuye mu ntara n'undi nakava mu urumva ko urukundo rwashize kandi ngo turi kuvuga abakristo urukundo ntarwo hari ukuntu kera biri no mu bakristo mu rubyiruko y'abakristo urubyiruko rw'abakristo nyine urabona ubonye nk'umukobwa hari ari kupresenta ari kuri stage ukamukunda ufite umukobwa namukunze ariko nkurikije ukuntu umubona ntabwo wapfa kumwiga ngiye mwiyere kuko ndi kose yahita nsuzugura kuko barabazi ko n'abakobwa b'iki gihe nakodesha akamodoka nashaka nawe ababarira umusore ufite akantu ubwo hantu nta rukundo rurimo nuhandi rero umusore akubwira wazagera igihe mwarangije no mu murenge nahe wajya ku murongo asanga nta kintu agira ni imfunguzo nta n'inzu agira ikenshi afite ibifunguzo bidafite n'ikintu azakonaje by'ibicurano kugira ngo yemeze abakobwa kuko bazi ko abakobwa ubu iminsi bakunda abafite ibintu ariko n'abasore nabo ubu byabajemo iki gihe rero ahubwo usanga niba ari umukobwa uvuga uti gene ifite akayobe kanjye akavuga ati ndagahagararaho nanjye nta uzaza kundeba ndi museke ndi miseke igoroye nifite akayobekanye atazanye ivatiri atazanye atanyereka inzu uri kumva agaha ati genzi ihagararaho inzu yanjye ntagwe gupfubuza ukabona umukobwa ati genzi ihagararaho niba nzi kubwiriza ibyo ntunza niho ibindi bintu ngende umustari nanjye nzashaka umugabo ufite inzu yuzuye ntabwo nshaka kujya mu byo kujya gutangira uwo mwanya sinawubona nzavuga ubutaha n'ikintu kijyanye n'ababyeyi batagishaka kwikoza abana ngo babaheke ni urukundo rwarashize rwose mu bantu bice bye bitandukanye buretse noneho uyu mukobwa umuhungu aramubwira ati oke iyi modoka ni iyanjye mfite inzu hariya mu Kagarama noneho umukobwa akaza akaba ati ntacyo nushaka umeze ute nge singukunda nkunze iby'umbwiye noneho yahageze agasanga waramubeshye nako kanya gutandukana ariko kandi hari n'abandi baba babikoreye kuvuga ngo nimbona uyu muhungu tubanye nagishatse ntagikunze ariko nashakaga amafaranga n'ubutunzi gifite mwabana gatagata bati divorce kugira ngo mugabane uyu muco murawubona mute koko kwere kandi no mu nzu y'Imana birahari ku rubyiruko icyo turi kuvuga ngo byibura turebe tunasenge turebe icyo twakora tuvuge kuri iki kintu mwe mubibona mute koko ikintu uvuze kuri icyo ngicyo rero ni ikibazo gikomeye cyane kuko noneho ujya gusanga ugasanga ujya kureba ukabona noneho wenda tuvuge niba ari abamama mu rusengero iki barakwicajura umukobwa aravuze atari kwa mukobwa we uri kubona urakuze imyaka ufite ibiki dore cahangaha dore umuhungu n'uriya dore afite abakomisiyoneri basigaye haraje n'abakomisiyoneri mukera n'abagabo baranga mu byigunda ntabwo bikiri uburanga ubu ni umukomisiyoneri kuko muranga abantu babiri barabahuzaga noneho bakagira ibyabo bananiranwa bakananirana bikanga ariko uyu munsi umuntu ashyiraho amafaranga kandi ni mbona bikunze uriya mukobwa nkabona mwinshi uriya ni umunyigishiriza bikemera bikarya ubwo nyine nzaguhakana n'umukobwa ubwira abamamati uriya musore ni umunyigishiriza bigarya cyangwa ugasanga ahimbye ibintu biri aho ngaho ashatse abantu b'abahanuzi b'ibinyoma kugira ngo baze gushyigikira kuko baze kunga muri icyo kintu ati rwose umukobwa n'uyu cyangwa umuhungu n'uyu nguyu niwe mukiri aho ndabizi hari umuntu w'umukobwa washatse abahanuzi abajyana ku muntu w'umugabo wari umaze kwigirira ibyago hanyuma uwo muntu w'umukobwa aragenda ashaka abantu baramwataka baramubwira bati rwose ni Imana ibivuze ni Imana wibeshye umukobwa akajya yumva bitamurimo nako umugabo akajya yumva bitamurimo
ariko nyine ngo kubera ko ari Imana iki kintu nyine Mana Imana idufashe gusa kuko nabahanuzi b'iki gihe batagihanura kubera urukundo rw'Imana bakunza Imana n'umurimo w'Imana banafite gutinya Imana urukundo niyo ugeze no mu bahanuzi mu bakozi b'Imana usanga urukundo rwaragabanutse noneho kubera gukonja ibyaha byarushijeho kuba byinshi n'ibyaha byo mu murimo biba byinshi uvuze gucyubuhanuzi noneho rega icyo gihe mama bamumushyizeho umukobwa aravuga ati nibone uyu mugabo mwiza ako nyine ubona ko bibabaje kuko umugabo yaje kubimenya aba abahanuzi baje gusubiranamo bahinduka wa mugore bati ibyo waduhaye ntabwo waduhaye amafaranga yacu kandi twaruhiye ubusa tugushakira umugabo ufite amafaranga turabimubwira tekereza nawe urumva nyine kubwo buhanuzi bwarubuze nibyo nababwiye kwakuri kwakuri kwarabuze urukundo uri kunyumva muzi ko dusomye harya twavuze ngo urukundo rubabarira byose wabwije umuntu kuri yakubabarira kana kuyangana kamyo wagiye kubana kuko aravuga ati yabikoze mu bujije kandi twese twaracumuye koko ariko noneho twarahindutse turabana b'Imana niki gituma niba warahindutse utavugisha kuri ugakomeza kubeshya umuntu igihe razabimenya bizaba ibindi niko gusenya kw'iki gihe erega ubundi umuntu yagukunze yagukundana n'ibyawe byose ubundi umuntu yagukunze ukamubwira ati rero uko ngo nandi Solange naciye muri ubu buzima ntari nakizwa burahari naciyemo n'abantu barabizi bimeze gutya yagukunze byanyacyo ukabimubwira nibyo yabyemera akabyakira kandi akanagushyigikira akavuga ati uko nguko nyino bivuze Sora rero ndi kugufasha abasore b'iki gihe nabo nashaka bafite ibyaha nk'igihumbi iyo yinjiye mu itorero akaba ndashaka uriya mukobwa uwo ari we wese hari ngahita mushitura kubera iki abantu ntibagikunze Imana ngo bavuge bati dukwiye kuyoboza Imana inzira n'abana bacu bazakure bazi Imana ahita avuga ati ndagenda ndebe uriya muntu ufite amafaranga kandi mbije ikindi kintu twe turi kuvuga kuri ibyo cy'abahanuzi nyine b'ibinyoma baza bakaba bakagirana komisiyo ziza nko muri ibyo ngibyo by'inkundo hari akandi kantu nyine twibagiwe ubundi niba umuntu akuzaniye ubwo buhanuzi bw'ibinyoma akakubwira ngo wowe njyewe Solange wenda umuhungu yitwa tuvuge wenda Bosco uyu nguyu nyine niwe mugomba kubana akabikubwira gutyo ibyo bintu niba ari ibinyoma koko wowe niba usenga kuki utakwegera Imana ngo uyisenge ikubwize ukuri nawe ikugenderere yaba mu nzozi cyangwa nawe igira abantu bandi kuzanira babashe kukubwira ati ko kubi ibintu ni ukuri niko bimeze hanyuma nyine wowe ukagendera muri icyo kigare muri kirabaye ngo bambwiye ngo ibi nibi ugahita ushiguka niyo handi ugasanga umuntu nyine niba babanya ako kanya ejo nyine kuko urwo rukundo rutari ruhari n'ubundi ejo namubonaho defo runaka areta avuga ati nubundi nyine barabimbwiye nyine ngo twari ngo tugomba kuzabana ariko nge sinigeze mukunda sinigeze nkukunda Sora harahantu nagiye harahantu natembereye ndi umukozi w'Imana njya gusura ahantu icyumba kimwe basuye nsanga babaye abantu benshi rwose bahuye bati batandukanye hanyuma havamo umuntu umwe arahaguruka atangira guhuza abantu ikintu cyambabaje kimwe gusa kibabaje cy'abahanuzi bifuza gushaka kumenyekana biraha badakunza Imana bashaka kugira ngo baba abastari kandi nyamara Imana ari yikwiye kwamamara bigatuma banasenya kubera urukundo rwashize urukundo rwo gukunda Imana urukundo rw'umurimo w'Imana ntarwo udafite inyungu zo kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere abantu bakizwe kandi nicyo Kristo aduhamagarira ngo tubwirize abantu ubutumwa bwiza bave mu byaha bahinduke abakizwa biyongere noneho umugabo umwe yarahagurutse yari n'umugabo ahuza abantu areba umukobwa wifitiye imyaka ukuzaho ati wowe mwirirwa mwicaye umupfusha ubusigiye cyanyu kubereye dore we wa musore ufite inzugo tugufashe uyu niwe umukobwa wawe mwirirwa murebana gutyo dore uko mumeze agenda ahuza abantu yafasha abantu bane abakobwa banabaha abandi basore bane amaze kubahuza arababwira ngo Imana irabivuze narindaho umwuka arabyanga ndabanza ndaceceka mpaguruka muri iryo terano mbagiye ku ruhande ngo ndebe icyo abantu babitekereza umuhungu wari uraho hari harimo umuhungu umwe wasabye waciye mu murenge
uwandikishije ama invitation nawe bamuhindura ubuzima yari yatangiye kuza kuzitanga natwa aho ngaho ngo yari yaje gutumira abantu numva nari mbasuye ari kanazifite rero yaranze nk'umukozi w'Imana kandi ukoreshwa n'umwuka w'Imana w'ukuri rimwe na rimwe rwose ukabona ko nkura abantu mu rujisho aho ngize nkahura n'umuntu yaraje aransanga arambwira ati muntu w'Imana umuntu umukobwa wange nari mfite ko dufite invitation twari tuje gutumira abantu none ukabubona umuntu avuze ngo yisu umugore wange biragenda byansabye gusubira muri rya teranda wani muhagarare gato tuvugane fata wa muntu mugira ku ruhande w'umugabo mzana na barya yahuje mwemeza neza mubwiza ukuru kumwuka w'Imana yampaga ndamwanti rero nikimenye imenye ntuheruka ibi bintu by'ubuhanuzi yigeze kubyigira ariko ntukibikora waraguye nubwo watwawe n'ubucuruzi kaburi umuntu w'umugabo nguru umukire ngo ukubona mu gihagararaza kwemera ubuhanuzi bwawe wishaka kwemereza abantu mu mana kandi utakibana n'Imana nyine ndabimubwira ntago byoroshye guhita byakira ariko kubera ifuye n'umwuka w'Imana nari mfite yaje kuvuga ati koko nibyo nari naraguye nagize n'intege nke ariko nageze ahantu basenga numva umuriro wongeye kunkoraho numva sinaceceka ku bantu banze rero abantu bareke kwiyemera rwose niba wakoreraga Imana ukaba waracitse intege idekarare nyine ubwira abantu ko wagize intege nke bagusengere cyangwa wongeye wishake imizindi mbaraga kuko gukoreshwa n'Imana ni ikintu gisaba ubwenge no kubana nayo ntabwo ari ugushaka sixe ntabwo ari ugushaka kwemeza abantu ubikorera urukundo awana abantu bavuye mu rujijo baba murunga bangabo ndabikunda cyane wenda sinshobora kuvuga ngo ni bande ariko hari muhanga ikindi kintu nyine naringiye kuvuga ku kintu beti yigeze kuvuga cyuko abantu abakobwa n'abahungu bikigiye basigaye babana nyine ugasanga babanje kubeshyana nyine ngo mfite ikintu runaka mfite inzu cyangwa mfite imodoka n'iki urumva icyo gihe niba umuntu aje akakubwira ibyo ngibyo iterambere ryaraje kuki se wowe icyo kintu baje bakakikubwira kikagushuka koko ugahita wumva nicyo ko ibyangombwa birahari mubwira ati ma UPI cyangwa mubwira ati ma nimero y'indangamuntu yawe ubundi ubugomba kubanza no gucukura yuko umuntu ibintu yakubwiye koko uri kubashyira mu mwanya w'uburanga ariko nyine niba umuntu agendeye muri ubwo ngiye nabyita ko ari ubugoryi nabanza amenye koko n'ubwo bugoryi yagiye kugenderamo ko kuko buhari kuko ngiye ntabwo ndi gushishikariza abantu ngo ukunde umuntu kuko afite ikintu ya ukunde umuntu kuko wamukunze kuko bikurimo ariko naza kurata y'ibyo bintu mwake API naza kurata w'ibyo bintu nabanza bikwereke ukujya gusanga ugasanga umuntu niba ashaka kukubwira ngo mfite iki n'iki kandi koko nta icyo gihe mwaba mugiye kugura ge nagira inama umukobwa kuyoboza Imana inzira nkabwira umusore kuyoboza Imana inzira utarebeye ku bintu tugiye hari igitekerezo ufite n'inama ngiyewe natanga nyuma y'ibi bintu byose kuko byo harimo amahano mu rubyiruko ku bijyanye n'imikundanire byose harimo n'imitwe hari ibyo byabo by'abakomisiyoneri abo biyemera bavuga ngo mfite iki ntacyo mfite abavuga ngo mvuka nta nahavuka ariko hari ikintu kimwe hari inama yego hari inama imwe nshobora gutanga ku rubyiruko rw'abakristo ku bijyanye n'imibanire mu by'ukuri ubu mutureba dufite Imana ivuga kandi dufite Imana ihishura ibintu bihishwe kandi ku muntu wari erega nabikubwiye ko urukundo abantu bakunze Imana rwabaye ruke niwo hantu twaherero twa nk'abakristo bakwiye kwitwara gute cyane nk'urubyiruko kubera urukundo rwashize rwabuze nyine nawe ntafite umwanya wo kuza kwegera Imana ngayoboza Imana inzira ayibaza ibyo ngibyo imukure mu rujijo niyo rushije abantu bari kugwamo bite nuko nta rukundo bagikunze Imana nicyo naringiye kuvuga ntangi inama ubundi kwikubitiro niba umuntu abantu barakundana ubundi wowe urabanza apara mukavuga ati gihe uyu muntu ndamukunze cyangwa arankunze habaye igikorwa cyo kugira ngo abantu bakundane ariko wowe ugiye kujya kwangaja uwo mushinga ubwira Imana ati uriya mukobwa wenda beti Imana uriya mukobwa ko namukunze urabivuga iki ubibona hiki ukamusengera cyangwa se niba ari umusore ashaka kukubwira ati naragukunze we yafashe igihe cyo kukureba arakwitegereza aragukunda nawe uravuga uti reka nze
we warabitekeje ariko reka nange bitekerezo mbanze bihumwanye kuko kuba umuntu niba gukunza ari ibintu muzashyira mu mishinga ngo muzabane ni ibintu bisaba yuko bitekereza ukazabyemeza ubwenge bwa uvuga uti ngiye kwiyangaje kuzuba ku rugo bisaba rero kufata igihe cyo gusenga buri y'Imana byanze bikunze ntabwo Imana wayihaye umwanya aho kuba ari kuvuga ngo abantu bibagiye Imana umwanya Imana wayihaye umwanya ukayisobanuza Imana iragusobanura noneho hari nabi Imana isobanura ntibashake kubyumva ukavuga ati suri ya muntu nibyo Imana ikaba yanamusanga mu nzozi cyangwa se no mwiyereko ikamubwira ati dore uriya muntu niwe muzaba nakabonye noneho yarangize abone kavuga akavuga ati ariko yewe nkanjye ubu ngubu niba ndi umusore nifite akazi kanjye kinjiza amafaranga Imana irajya kunshingira uriya mukobwa mbona ngo w'imfubyi utagira n'akazi ngo bigende gute kandi Imana irashaka kureba n'uburyo uzayubaha wa mukobwa ifite ukuntu ushaka kumurebera muri iki gihe ukabona rwose ni n'umukene ukabona aranasuzuguritse nta cyubahiro ariko Imana niyo ifite guhindura uwo muntu ushaka kubaha Imana kuko Imana yabiguhaye neza uri umukristo ikaguha neza ibimenyetso by'uko ariwe ugomba gushaka ntabwo nguciye mu ijambo b'amahoro icyo ngicyo nicyo nahoze tuvugaho niba ari umusore ufite amafaranga agomba gushaka umukobwa mwiza kandi ufite amafaranga n'amashuri niba ari umukobwa wifitiye amafaranga washakishije akayabona cyangwa akiga ngo ntagomba gushaka umusore ngo utarize ngo cyangwa se ngashaka umusore udafite amafaranga niho nyine urukundo babwirira ko rwashize ubundi kera uko byahozeho nzaga kurukamwe ku mukobwa wigeze kuba mu rugo ari umukire rwose wabara abakirepe ngo habaga umukozi rero utwara ingorofani iwaba akajya atunda ibintu bihashwe ava ku isoko agira ati ntekereza ko amagare muri icyo gihe atari ariho cyane ariko noneho ngo umukobwa yaje kureba uburyo umukozi waho utwara ingorofani abona n'umusore mwiza ngo urukundo ruraza ngo aramukunda amukunze ngatekereza kubibwira iwabo iyo ati waba unapfuye nabi nta nicyo twakumarira ariko ngo umukobwa aratinyuka aravuga ati kuva naramukunze ndamukunda ngaramutwara noneho mu kumutwara ababyeyi ngo babonye ko umukobwa maramaje barabyumva bamaze kubyumva ngo icyo bakoze babateye inkunga ariko ngo umukobwa yaragiye abwira umuhungu ate se uwumva washobora iki kugira ngo natwe tuzabe abantu bafite urugo rushimishije umuhungu aravuga ati rwose burangiye mbonye nka perimi nkajya ntwara imodoka ntacyo byantwara kandi nakora taxi bigakunda usiko umuhungu umukobwa yamushakiye perimi akiga urahica ubukene usiko umuhungu yaje gukira akagira ibitekerezo akaba umuntu muzima akagira ibintu ageraho abo bantu bagasazana rero ikihe nk'iki abantu nibikureme ibintu bivuga ngo niba mfite amafaranga ndashaka kufita amafaranga niba mfite amashuri ndashaka kufita amashuri oya aho nta rukundo rero rwaba rurimo cyangwa urukundo rw'Imana ukunza amafaranga ubukunzi ibyo bintu umuntu afite icyo nari ngiye kuvuga ngarutse inyuma kugira ngo gisose nari ndi kuvuga ngo ushobora kuba wenda wara uri umukristo ko turi kuvuga iby'abakristo wariyemeje kuvuga ati ngiye kuyoboza Imana nzira koko ndi kuvuga kuri ba bantu Imana ishobora kwereka umuntu ikanamuha n'ibimenyetso akavuga ati nguri akavuga ati giye ntabwo uyu muntu namushaka kubera ko kondisiyo nashyizeho nta gasuzuje ariko buriya hari igihe Imana ibikura kugira ngo irebe uburyo ki uyuba wa mukobwa urukundo uyikunze n'uburyo uyubaye wa mukobwa Imana yaramubitsemo ibintu by'igiciro azi neza ko umukobwa ashobora kuzagera mu rugo akarya akamera neza hamwe hari harahombanye hagahombanuka amatama akaza amataya akaza akamera neza akabona umuntu mwijije yewe ukabona umuntu nyine arakeye umubiri ubaye mwiza wenda Imana yarashatse ko uzakora icyo kintu mu rwego rwo kuyuba ariko wowe ukavuga ati nge nzishakira uriya w'inzobe w'igituku w'amataya ariko ntuzi neza yuko ushobora kubera ko Imana itanabikwemereye yaranakweretse ushaka n'umwe ushobora no kumugezayo bigahinduka kuko umubiri urahinduka ashobora kuhagera ushobora kuhamugeza akagira uburwayi runaka n'urugero ashobora kurwara yanzobe igahinduka yamataye akahinduka ariko kumvira Imana nicyo gike nicyo nababwiraga urubyiruko rwo mu minsi ya none nimuze twegeye nibegere Imana bayoboze Imana inzira toze reka nkubwira akantu gato reka mbabwire ikintu gikomeye hano kandi kibabaje dukwiye gusengera
urabivuze birumvikanye ariko dore ikibazo aho kiri ahanga muri iyi minsi ya none turimo kubera ko abantu batakigira urukundo rukundo imana bakaba batakibonera imana igihe n'umusore w'iki gihe umubwiye kujya gusenga erega ntabwo iyo bakubwiye ngo genda usenge ari byo bintu bisuzuguritse uha imana igihe nyine ukayoboza imana inzira abantu ntibagifite igihe nyine cyo kuyoboza imana inzira ngo bavuge bati se ndaturize imbere y'imana numva iki imana imbwiye we yirebera kuri ibi bigaragara ibi nibi ari abantu njya ngenda nge mbona rimwe na rimwe babwira urubyiruko bakabafasha mu ntege nke zabo ngo wowe ngo banza ukunda umuntu ngo numara kubona kondisiyo zawe ngo urebe uzujuje ngo mubane no kuri bene dabira bintu ntabwo ari byo abantu banze guhitirwamo n'imana abantu banze kuyoboza imana inzira nyamara we ushobora gushyiraho kondisiyo zawe nibyo yego ariko umuhungu yakurambagiza wabona kondisiyo zawe zidahura nize ubyibura ugafata umwanya ugasenga kavuga ngo mana nge nakoresheje uburyo bwanje bw'ibyo numva byanyura ariko se wowe uyu muntu uramushima cyane umushima ibyo rero nibyo bitakibaho akakubwira ngo we nubona kondisiyo zihura ngo uzamushake kondisiyo rero abantu basigaye bagenderaho n'ukureba ngo afite amafaranga yifitiye ubutunzi turahuje ubuse nashaka uyu mukene aka akamfasha ibyo birashira umubiri ngo namusohokana mu bantu ngo bikagaragara ko mfite ngicyuki ubunda bari byinshi cyane hano hanze hari byinshi tuzongera tugaruke tuganire n'ubutaha gusaba kunzo baragwa family tv kwabashishikarizaga gukunda gukurikira ibi biganiro kuko bizabungura byinshi nk'abakobwa cyane cyane abantu batangiye inzira y'agakiza vuba nta bintu by'impuguro bikiboneka nta mwanya w'amateranira hagije akiboneka nta bantu bakibaho ngo umuntu yicara avuga ati mfite muri ngewe impano yo kubasha gutoza abantu amasengesho ngo basenge by'ukuri bihamye ku buryo umuntu asenga akavuga ati kuyoboza imana inzira ndabisobanukiwe ariko uko tuzarushaho kuganira abantu bazagenda basobanukirwa cyane ko wanaduhamagara ku giti cyawe ukeneye ubundi bufasha tukagufasha imana ibaho umugisha wa bene data twari turi kumwe muri iki kiganiro ndumva twasoreza Amerika tuvuze ibintu byinshi murakoze cyane ku kiganiro cyiza twari turimo tuzakomeza n'ubutaha ariko numva nifuza ko hari nk'umwe muri mwe yatanga nimero ye kugira ngo nabakunzi bacu ushatse kugira ngo aguhamagare akuvugishe akugishe inama byaba byiza cyane nimero yanjye ni 0 7 8 14 0 6 5 3 9 amazina ni Nikuze Betty murakoze cyane batumirwa bacu naho ubutaha imana ibaho umugisha bye bye.